Iyi radio mwumva ni radio Inkingi. Inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio Inkingi turabasuhuje kuri uyu mugoroba. Nkuko rero twari dusanzwe tubigenza, ubundi tuvuga kuwa mbere amakuru y'icyumweru, ariko kubera kongere y'ishyaka FDA Inkingi yabaye yabyitambitsemo, byatumye tutabona akanya kuyavuga kuwa mbere. Ubu rero amakuru ya kiriya cyumweru cyo kuva kuri 29 z'ukwamunani kugeza uyu munsi niyo tugiye gusesengura kuri uyu mugoroba. Ndi kumwe na Primitive Mukarwego. Primitive wiriwe? Nkiriho neza Gaspard. Ndi kumwe kandi na Niyibizi Michel. Michel wiriwe? Mukomere Gaspare. Nibutse abatwumva ko ari Primitive Mukarwego, ari Niyibizi Michel, bombi ari abaprofeseri. Ubwo rero urumva ko wongeye kwigomwa bakabona akanya ko gusesengura aya makuru. Abatwumva mwese mujye mubampera mubankuraja kugira ngo bazakomeze kano kazi. Reka rero dutangire, ubwo natangira nibutsa nyine ko ku tariki ya gatatu n'iya kane habaye kongere y'ishyaka FDU yabereye mu mujyi wa Ororeya. Umujyi wa Ororeya nk'uko mubizi ni umujyi uri hafi kuri kilometero ijana ibihumbi ijana kuri kilometero ijana na 50 uvuye i Paris mu Bufaransa. Murumva rero uvuye i Bruxelles ko hari akagendo, ni ukuvuga ko hari kilometero hafi 500 uvuye i Bruxelles. Nk'uko rero mwabyumvise, ishyaka FDI ryashyizeho abayobozi bashya. Presidente Victoire Ingabire niwe wagumye mu mwanya we nubwo afunze, hanyuma agakurikirwa na Boniface Twagirimana vice perezida wa mbere, agakurikirwa na Sylvain Sibomana secrétaire général wa mbere kuko nawe afunze, akurikirwa rero na Mwiseneza Emmanuel, Dr Mwiseneza Emmanuel akaba ari we secrétaire général wa kabiri, ndetse tukaba tumuhaye ikaze ko Dr Emmanuel Mwiseneza yasimbuye Karoli Ndeyehe ku mwanya w'ubukomiseri bw'itangazamakuru mu ishyaka FDI. Ubwo rero murumva ko ari we muntu dukorana bya hafi, nawe rero tumwifurije ikaze muri ibi binyamakuru no kuri radio Inkingi. Umubitsi rero yakomeje kuba Noami Mukakinani, ngiyo komite ikuriye ishyaka FDI Inkingi. Micheli, tukiri aho ku mashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa FPR, ibinyamakuru byo mu Rwanda nabyo byagarutse kuri iyo ngingo. Nibyo koko, abatavuga rumwe na FPR bakomeza kwibasirwa. Nk'uko rero FDI Inkingi yabishyize ahagaragara mu itangazo ryo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa munani, iramenyesha ko Madame Iragena Illumine washimuswe n'inkoramaraso za demaye ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa gatatu, ubwo yari mu nzira ataha avuye ku kazi ku bitaro byitiriwe Umwami Faisal, hanyuma nyuma akaburirwa irengero. Nyuma rero byaje kumenyekana ko yarafungiye mu nkambi ya Kami, aho yicishijwaga urubozo, ndetse nyuma bikamuviramo no kwitaba Imana. Arazira rero ko yari inshuti ya Madame Victoire Ingabire Umuhoza n'umuyoboke wa FDI. Ibi rero bije bikurikira ishimutwa ryakorewe Niragasengayire, umubitsi wungirije wa FDI Inkingi, nyuma akaza kurekurwa kuko imodoka yari yamutwaye yari yamenyekanye, ariko nyuma yongeye gutabwa muri yombi na polisi igihe ari iwabo mu Rutsiro aho yari mu biruhuko, ubu niho afungiye. Mu gusoza rero itangazo ryashyizwe umukono na Bahunga Justine, akaba ari umuvugizi ndetse na komiseri w'ububanyi n'amahanga mu ishyaka FDI Inkingi, FDI irasaba Leta ya Kigali gutanga ibisobanuro ku kibazo cy'urupfu rwa Iragena Illumine, ikanagaragaza FDI ikanagaragaza impungenge ifite ku ifatwa n'ifungwa rya Niragasengayire, kimwe n'ubundi bugizi bwa nabi bukorerwa abatavuga rumwe na FPR Inkotanyi. Ikindi gikomeje kuranga igitugu cya FPR rero ni uguhatira Abanyarwanda kwinjira muri FPR ku ngufu. Iyo wanze kwinjira muri iryo shyaka rero nta serivisi n'imwe ubona, ndetse wirukanwa no ku kazi. Kuri iki cyumweru rero ku itariki ya 28 z'uku kwezi, abantu 300 b'irusororo mu karere ka Gasabo bahatiwe kurahira muri FPR. Hari hashize igihe gito ibyo kurahira mu Kivunge bibereye ku Kicukiro. Inkuru ikaba narayisomye mu gihe mu kinyamakuru y'igihe cyo ku itariki ya 29 z'uku kwezi kwa 8.
urakoze Michel nibutsa bumva radio inkingi nyine ko muri yo Congress ya FD inkingi yabereye mu mujyi wa Rure ya bafashe umunota wo kwibuka iyo ntwari Leonira na ko iragena irumine wa wazize abo bagizi banabi bo mu nzego z'umutekano wa FPL inkotanye primitive ikibazo cy'uburezi mu Rwanda uburezi mu Rwanda bukomeje guhura nibibazo bikoma mu nkokora ye nivyo dukunze kubigarukaho kenshi mu makuru yo kuri radio inkingi muri iki cyumweru twabonye yuko gufatira ifunguro ku ishuri ngo byari bagiranye ku mashuri amwe namwe iyo nkuru ikabiva mu kinyamakuru izuba rirashe tuyigezwaho nitwa Manuel Nshimiyimana abanyeshuri rero bigaga mu ishuri ryisumbuye rya Zivu mu karere ka Gisagara mu murenge wa Musha mu kagari ka Kigarama bavuga ko badaherukwa kurya ku ishuri nkuko byari byarabaye akamenyero abayobozi bakaba barababujije ngo kugenda bavuga yuko ngo batarya ngo hakabashize amezi atatu ngo ibyo bintu bibaye kandi badashobora no kubivuga impamvu rero batarya ku ishuri niki nuko ababyeyi ngo basabwaga amafaranga 500 ubundi ngo bakajya bizanira ibyo guteka ku ishuri noneho ngo ababyeyi baza gukora inama bavuga yuko ngo buri muntu ngo azajya atanga amafaranga 300 ibyo buryo byo ku ishuri ngo bakabireka ariko ayo mafaranga ngo nta mubyeyi ugeze yatanga ikibazo gihe rero nuko ngo muri abo banyeshuri hari abatangirwa amafaranga n'ibigo hari abafite ngo ibigo bibatanga nk'ibyitwa compassion n'ibindi bigo ngo birihirira abana bakavuga bati twebwe abana bacu barabarihirira ariko ayo mafaranga ajya ku ishuri ariko ntibabone ibiryo ubuyobozi rero buvuga yuko ngo ayo mafaranga ngo ntago ari bo bayabika ngo yahageze ngo ababyeyi baza kuyafata ibyo bintu bikaba bitangiye gutera rero nk'umwuka mubi hagati y'ababyeyi n'icyo kigo cy'amashuri cya Gisagara ikindi kivugwa mu burezi ni inkuru itubwira yuko muri Rusizi ngo abanyeshuri bigaga mudasobwa mu magambo ngo bagiye kuzazibona nduvuye nkuru ubushe twarayivuzeho yuko hari abanyeshuri bigaga mudasobwa mu magambo ngo bakajya bababwira ngo klika hano ngo ugire gute noneho uwitwa Jean Philibert agiye mu karere ka Rusizi asanga hari abanyeshuri ngo biga mudasobwa ntazo bafite ngo abemerera yuko ngo bagiye kuzazitanga kubera ko ngo hari ikigo gikora za mudasobwa mu Rwanda ariko nagiye icyo nagira ngo nkusore nuko iyo bavuze ngo bazazibaha ntabwo ari ukuzitanga ahubwo bazazibagurisha kubera yuko banke ya Kigali yafatanyije na sosiyete ikora ziriya mudasobwa yumvisha ababyeyi yuko ngo mudasobwa imwe izagigura ibihumbi 219 yuko umubyeyi uzayihabwa azajya yishyura amafaranga 12,400 ku kwezi ngo cyangwa akishyura amafaranga 500 ku munsi mumbwire rero umuntu w'umunyarwanda uzabona amafaranga 500 ku munsi yo kwishyura iriya mudasobwa nkundumva n'ubushe twari twarabivuze n'uburyo bwo kongera kubuza amahwema ababyeyi benshi babakene babadafite ayo mafaranga ikindi nakongeraho ndavuga nti niba leta ifite amafaranga ishaka nuko abantu biga mudasobwa kuki itazigura ngo izishyire ku kigo cy'ishuri zibe ziri aho ngaho haba icyumba kirimo za mudasobwa umunyeshuri umwarimu azigishirizemo n'umunyeshuri uzajya ushaka kujya kuyikoresha ayisangemo ariko ibyo ngibyo ntabwo babigeraho kuko babashaka nabo gukorana na ziriya na ziriya amasosiyete azicuruza kugubwa nabo babifitiyemo inyungu ikindi navuga ku burezi naho ni muri Rusizi nuko bavuga yuko hari ubucucike bw'abanyeshuri bukabije nko ku ishuri rya Mahesha ngo bubuze abanyeshuri kwiga mu bisesuye ababyeyi rero barerera mu rwunge rw'amashuri rwa Mahesha ni mu murenge wa Kitambi mu karere ka Rusizi bafite impungenge z'ubucucike bw'abanyeshuri kuko ngo hari icyumba kiba cyaragenewe abana 40 ariko ugasanga ngo kirimo abana 45 naho mu mashuri yisumbuye ngo ugasanga mu cyumba kimwe harimo abana 75 ku buryo abo bana bose ntabwo bashobora kwiga kuko abari benshi kandi hagashyuha cyane bagatangira gusakuza ubundi kubera ko ari benshi bamwe ntibabona n'uko bandika bakavuga ababyeyi rero bakavuga bati abana bazarangiza hariya nta kintu bazi none akarere ka Rusizi kakaba kavuga yuko gakeneye ngo kubaka ibyumba by'amashuri bigeze kuri 300 kugira ngo abo bana bashobore kwiga mu buryo busesuye kandi ngo ibyo bamaze kubaka ubu ngubu ni 18 haracyari inzira ndende rero nubwo mu Rwanda bavuga ngo bateye imbere ariko uburezi nta kigenda ikindi kivugwa mu burezi ni uko mu karere k'Uburasirazuba ngo hari abana 80 bakuye mu mihanda bakabura imiryango yabo iyo nkuru twayandikiwe n'imvaho itugezweho ni Twakizimana Yusuf inama y'igihugu rero y'abagore iratangaza ko nyuma y'igikorwa cyo gukura abana mu mihanda ngo mu ntara y'Uburasirazuba ngo ubu hari abandi bageze kuri 80 babuze imiryango yabo
kuri abo bana 80 ngo hari 600 babonye imiryango bajyamo ariko bari 80 babuze imiryango yabo ushinzwe rero inama y'igihugu y'abagore yavuze yuko ngo bibabaje kubona ababyeyi batabana babo ngo kandi ngo umunsi baramukatse babonye ngo bazabashyira mu ruhamwe ngo babacire urubanza ngo kandi banabagaye mu ruhame rw'abantu ngiye ndavuga nti se ninde mubyeyi ushimishwa no kubona umwana we yishwa n'inzara cyangwa azerera ku gasozi nkavuga ntahubwo aho kugira ngo bavuge ngo ababyeyi nitubabona tuzabahana bari bakwiye kubanza kwibaza impamvu bari abana bazerera n'impamvu batabona ababyeyi babakira nkuko tuhora tubivuga ni impamvu cyane cyane y'ubukene ituma umubyeyi avuga ati ngiye sinshaka ko umwana wajya azapfira mu maso nagende naragira hirya nta burutwo taragura yirire cyangwa nta buruko yibeshaho ibyo rero nkaba nabona leta isa nk'ikingira ikibaba aho kugira ngo ibanze ikemure ikibazo cy'ubukene ikajya gutangira guhana ababyeyi batishoboye Icyo ndangirizaho mu nkuru y'uburezi ni inkuru itubwira yuko ngo hari umuyobozi w'ishuri ufunzwe kubera gukekwaho gusambana n'umukobwa wiga kuri iryo shuri. Iyo nkuru ikaba yanditswe n'ikinyamakuru igihe. Umuyobozi rero w'ishuri ryisumbuye rya Kigoma riherereye mu karere ka Ruhango afungiye ngo kuri sitasiyo ya polisi ya Remera mu mujyi wa Kigali ngo akekwaho gusambana n'umunyeshuri w'umukobwa ngo wiga muri iryo shuri ayobora uwo munyeshuri ngo akaba afite imyaka 19. Ibyo rero ngo byatangajwe n'umuvugizi wa polisi w'umujyi wa Kigali witwa Hakizimana Emmanuel. Nibyo nagira ngo mbagezeho mu byerekeranye n'uburezi. Urakoze Primitiva Boniface twagira Imana uri Kigali uratwumva? Ndakumva neza Rwanda Gaspar. Kaze neza kugira ngo dufashe gusesengura aya makuru turimo tuvuga. Reka mbwire Michel atubwire biriya byerekeranye nuko Kagame atagombye kongera kwiyamamaza kuko ananiwe. Michel, hari umuntu mu kinyamakuru bandikiye Kagame ibaruwa ifunguye bavuga ko atagomba kwiyamamaza kuko ananiwe, ariko kandi n'ibinyamakuru byanditse ku matora y'2017. Nibyo koko Gaspari, nk'uko tubisoma mu kinyamakuru do Rwanda nicyo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa munani uri mwaka, uwiyise umwe muri rubanda akaba yitwa Jean Mukamurenzi yandikiye Kagame ibarwa ndende ifunguye agira ngo amugeze ibibazo byugarije u Rwanda anamusaba kubikemura. Arahera aravuga ati hari inzara, hari ukubura amazi meza, hari ukwica abaturage, hari ukuburirwa irengero, hari gukubitwa, hari gufungirwa ubusa, gusenyerwa, akamusaba kuvugurura politiki y'ubuhinzi, akamusaba kudasesagura umutungo wa leta mu ngendo, mu mamodoka, muri drone, mu kongera imishahara abategetsi basanzwe bahembwe bya mirenge, mu mishinga idafitiye abaturage akamaro ngo muri Rwanda Day, mu kunyereza amafaranga n'ibindi. Arangiza rero amusaba gutanga ihumure mu baturage, mu rubyiruko, mu mfungwa, mu batavuga rumwe nawe, mu buhinzi, mu burezi, mu Rwanda hose ndetse no mu karere. Naho wise Mutaripana Yvonne Wase mu nyandiko ye yasohotse muri Rwandan arahamagarira Kagame uhora ushaka kugaragara nk'ishema rya Afurika kandi ngo ari ishyano rya Afurika, ngo akamusaba kwegura bidatinze, maze agahamagarira urubyiruko ngo guhaguruka rukitegura gufata ubutegetsi kuko Kagame na FPR ngo bananiwe. Naho ku bijyanye n'amatora yo mu 2017, ni inkuru dusoma mu kinyamakuru makuru cy'icyo ku itariki ya 29 z'ukwezi gushize yanditswe na Birori Eric. Aravuga ko miliyari 5 n'igice ngo ni amafaranga, niyo mafaranga guverinoma y'u Rwanda ngo iteganya kuzakoresha mu matora ya perezida wa Repubulika ngo ateganijwe muri Kanama nyine mu kwezi kwa 8 mu 2017. Ibi rero ni byatangajwe na Munyaneza Charles, ni umunyamabanga nshingwabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Ngo abaturage basaga miliyoni 6 n'ibihumbi 600 ngo nibo bamaze kwiyandikisha mu bazatora. Ubu rero ngo iyamamaza ryaratangiye, dore ko ngo mu binyamakuru binyuranye barimo kuvuga ko ngo abayobozi b'imidugudu ngo bifuza kubonana na Kagame ngo kubera iterambere yagejeje ku baturage, naho Kagame we arimo kwamagana abanyamahanga ngo nibareke abanyarwanda bihitiremo abazabayobora.
Bonifasi uratwumva uracyatwumva? Ndabumva neza. Kuri icyo kibazo cy'amatora se koko ibyo bintu byo mu midugudu ngo bashaka kubonana na Kagame cyangwa se ibyo bya bije ingengo y'imari bashaka gushyira mu matora aho mu Rwanda uri hafi aho barabivuga hari icyo babivugaho? Ibyo byaratangiye urebye kwiyamamaza byaratangiye kuko nabo bayobozi b'inzego z'ibanze b'imidugudu ahubwo nibo bamaze iminsi bari gushyira abaturage ku nkeke bagenda mu ngo ngo barura abantu bari muri FPR. None wabwiye ko adafite yumva nta nyungu afite yo kubamo bakamumera nabi kuko dufite n'amaka menshi yagiye atugeraho abantu bagiye bafungwa n'abagiye baterwa ubwoba ko bazagererwa nawe nimba batagiye muri FPR. Ibyo bintu birahari rero ubwo urumva ko sinzi niba n'umuntu aravuga ko biraterwa n'amatora ari imbere kuko nta matora ahari kubera ko abavuga ko hari amatora nabo bashaka gutiza umurindi hari abatazi ibyo mu Rwanda kuko amatora ntashobora kuba mu gihugu abanyarwanda badafite uburenganzira bwo guhitamo uyu cyangwa uriya. Banibagiza ko Kagame ajya guhindura itegeko nshinga icyari kigamijwe kugira ngo bamuhenge indi nzibacyuho. Nimba rero itegeko nshinga ryahinduye kugira ngo Kagame agumize ayobore ndibaza kuko mu nzibacyuho ubu nta matora haba. Hajyaho umuntu nyine wagenewe kujya mu iyo nzibacyuho na matora hari usibye ko nyine avuga ko hari amatora kugira ngo bereke umuryango mpuzamahanga ko mu gihe Kagame azaba asubiye kuyobora bizaba bisa nk'ibyanyuze mu nzira zisanzwe z'amatora zo guhitamo ariko mu Rwanda nta mahitamo abaturage bafite. Urakoze Boniface. Michel, wenda Boniface tukimufite ku murongo wavuga kiriya kibazo cy'umutekano muke n'iterabwoba buriya yagira icyo abitubwiraho nacyo uretse Michel twumve ibyo yadusomeye noneho Boniface nawe ugira icyo wabitubwiraho umutekano uri mu Rwanda. Nibyo koko mu gihe hirya no hino mu Rwanda abantu bakomeje gupfa no kuburirwa irengero mu buryo budafututse kandi buteye impungenge cyane iyo polisi ivuga ko ngo irimo kwica abo bita ibyihebe ngo bikora iterabwoba. Ubu harakoreshwa amanama ku iterabwoba aho abayobozi ba gisivili n'abagisirikare bakoresha amagambo ateye ubwoba. Ingero ni nyinshi nk'ayo manama nko muri ayo manama akorerwa mu midugudu y'imuhanga ku iterabwoba. Ibi bikaba tubigezwaho n'ikinyamakuru Museke mu nkuru yanditswe n'uwitwa Elize Muhizi. Hari amagambo y'urukozasoni ya Minisitiri Francis Kaboneka aho agira ati mufite uburenganzira bwo kumenya ibibera muri buri gipangu uzanga gukingura muzamutubwire. Ni inkuru yasohotse mu gihe cyo ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa munani yanditswe na Ntakirutimana Deus. Naho ACP Rangira Bosco uhagarariye polisi mu mujyi wa Kigali wagira ati ntabwo polisi izakoresha inyundo mu kwica inshishi. Iyi ni inkuru yasohotse mu zuba rirashe ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa munani yanditswe na Godanse Umuhoza. Naho ngo abaturage ba Rutsiro bafashe ingamba zo guhashya ubutagondwa batanga amakuru bagaragaza uwari we wese ngo washaka kuyobereza urubyiruko mu butagondwa. Iyi ni inkuru yasohotse mu mvaho yo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa munani yanditswe na Yves Yamuremye. Naho Brigadier General Donny Rutaha uyobora brigade ya 204 ikorera mu mujyi wa Kigali yagize ati mwibaze haje ukora ibikorwa by'iterabwoba yikoreye imiguru itatu y'inkweto yitwikiriye ubuzunguzayi. Iyi nawe ni inkuru yasohotse mu gihe ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa munani yanditswe na Ntakirutimana Deus. Ibyo rero ni ingero nagira ngo ntange ku bijyanye n'umutekano muke n'iterabwoba mu Rwanda. Boniface wenda yagira icyo abitubwiraho ariko Michel mu bantu bahamuye abanyarwanda ni benshi harimo n'undi musirikare utegeka ingabo zo muri Kigali nawe wavuze ngo ko abantu batazajya batinya kubarasa yitwa nde buretse murebe Major General Mubarak Muganga. Boniface iyo diskuru ya Mubarak ntukiyibuka niyo yayivuze vuba ngaha ahavuga ko abantu bazajya babarasa n'ubundi? Yarabivuze kandi abantu batangiye no kujya bagera ikibazo cy'impungenge ko ayo izo mbwirwaruhame abayobozi bari kugenda bavuga hirya no hino rero ziri inyuma y'impfu nyinshi ziri kujya ziboneka hano mu Rwanda. Ndibuka ko iyo disikuru ndayibuka yanavuze ko ngo batazongera kwirirwa barushya polisi. Bisobanuye ko abantu bose bazajya bakekwaho ibyaha ubundi polisi niyo
yatangira gonde yo kwakurikirana igakora iperereza ariko ku bwabo ba general barimo no Mubaraka ntabwo ari ngombwa ko abantu bakurikiranwa bakekwa ibyaha ntabwo bagomba kurusha police bagomba guhita babica ubwo nicyo bisobanuye bo ibyo bintu byarabaye by'umutekano mukeya usibye ko rimwe na rimwe abanyarwanda batekereza kuri amagana bavuga ngo umuntu ashaka kwica imbwa ye avuga ko yasaze ubu abantu barimo kujya bicwa bakitwaza iby'iterabwoba kugira ngo bisobanuke neza ntagire ubaza byinshi kubera ko iterabwoba ari ikintu kigezweho kugira ngo abantu bakurikirane neza imikora ya FPR ibi bintu ikunda kubyihisha inyuma abantu benshi bakabigenderamo mu minsi yashize itambutse abantu bari gukuru abantu bafungwaga bakagirirwa nabi bagahimbirwa ibyaha bavuga ko bakorana na FDLR nyuma nyuma muribuka neza ko havutse abantu bateraga ibisasu hano mu mugi abantu benshi babyendeyemo abantu bavuga ko ari abantu bakora ibikorwa by'iterabwoba ngo bashaka kuvanaho leta ubungubu rero kigezweho abantu bashobora kugutwara neza bisanzuye nuko bavuze gukora n'umutwe w'iterabwoba ariko navuga ko izo iki kibazo cy'umutekano gihari gikomeye ku buryo abantu benshi bari kwicwa hari umuntu akagira ngo ni ya gahunda yo guca inyuma yo kudakurikirana abakekwaho ibyaha bakicwa nta nkomyi kubera ko n'ejo twari turimo kumva hari umumajori n'ahanga mu mujyi wa Kigali wakubise umwana w'umuturanyi kugeza amuvanye mu mwuka aramunogonora ku buryo icyo kibintu biri gutera impungenge abaturage by'abantu bari kwicwa mu bwo buryo. Iyo nkuru Boniface bayanditse mu binyamakuru byo mu Rwanda Michel cyangwa Primitive sinzi niba hari uwayisomye ariko bavuga ko kwari umusirikare w'umuganga wakubise uwo mwana akamwica ngo kubera ko amubonye anyuze impande y'imodoka ye. Iyo nayisomye mu kinyamakuru do Rwanda nino mu Museke nuko uwo muganga n'umusirikare w'umajoro w'umuganga ukora mu bitaro by'i Kanombe ko ariyo mpamvu mbona bigahise umuntu w'umuganga ushinzwe kuvura akubita uwo mwana ufite imyaka 16 kubera ko amubonye ahita ngo iruhande rw'imodoka ye ngo kandi akaba yaravuze kuko nta muntu ngo ashaka kubona ngo umwegerere imodoka kandi abaturage bose n'abantu bavuga yuko umwana yahise nk'uko umuntu wese yahita mu muhanda agenda agiye kwigurira fanta none ubwo nk'uko Boniface yabivugaga ngo yaramubonye aramukurura mujyana mu gipangu aramukubita kugeza mwishe none hamutumye fanta baza no kwibaza impamvu umwana yatinze batelefonye bitabwa n'uwo muganga ngo arababwira ngo Theoneste kuko umwana yitwa Theoneste ngo turacyari kumwe ngo turi kumusengerera ngo kandi yarangije kumwica bikaba ari ibintu bigahitse n'ibintu byo gukina abantu kumubyimba kubona uzi ko wishe umuntu wangizwa ukabwira abantu ababyeyi be n'abavandimwe be ngo uri kumusengerera rero ni ibintu nk'uko Boniface yavugaga ni ibintu biteye ubwoba cyane abanyarwanda barakwiye guhaguruka bakihagararaho kuko wa mugani bazajya batoraguza uruhindu bica umunsi umwe ejo bica undi ariko ntabwo ari ubwa mbere bishe umuntu ngo biciraho muribuka ko mu nkuru z'umuntu twavuganye ngira ngo w'inyagatare yavuze ko bishe badasubisha umuturage bakamuhamba ntibagire inkurikirane hari n'ahandi henshi abantu bagiye bapfa ntibagire iki abantu mu Rwanda basigaye bapfa nk'ibimonyo sinzi Boniface niba hari ikindi watubwiraho mu Rwanda nyine ubungubu umuntu w'umuyobozi asa nkaho cyane cyane yari bigiye urwo rw'abantu bashinzwe umutekano basirikare wa polisi abo badasa umugani wawe umuturage arabura mituweli bagakubita kugeza bamunogonoye wa mugani urwo rugero rw'uwo mwana w'umunyeshuri wiga muri segonderi mu wa kabiri wakubiswe n'uwo musirikare mu majoro kandi azi neza ko uwo mwana ari umwana w'umuturanyi baturanye akamukubita kugeza mumaze nk'umwuka ni ibibazo bikomeye cyane mu gihugu usanga hose ahantu ubuzima bw'umuntu busa naho nta kintu bukivuze muri kino gihe uwo muturage arakora ikosa iyo nari bari n'ikosa bashobora guhanira mu bundi buryo cyangwa ari kudasobanukirwa neza ibintu icyo bamukorera ni ukumukubita rimwe na rimwe bakaba banamwica kuko hari abakubitwa bazize ibyo kudatanga mituweli bakabica bakanogoka hari ababakekwaho ibyaha ariko batarimo nasuzuma ngo bamenye niba kuko uwo muntu hari icyaha yakoze bagahitamo kumwica ngo ntibashaka kurushya polisi mu by'ukuri ubuzima bw'umuntu muri hano mu Rwanda busa naho nta gaciro bufite kandi abaturage bakabwamburwa n'abakabaye bagombye kuburengera. Urakoze Boniface. Primitive wakomeza ku kibazo cy'ubuvuzi, ibibazo by'ubuvuzi mu Rwanda nabyo bitangiye kuba gateranzamba. Boniface nabyo ukurikirewe Primitive, niwumva hari icyo wamwunganiraho, imikoro irafunguye. Nibyo ndahera ku bibera mu bitaro by'Ikibirizi mu karere ka Gisagara. Hari abayobozi bamaze gufungwa ngo kubera ko barigishije miliyoni zisaga 200.
uwitwa rero Dr. Faustin Ngaboyeka wari umuyobozi w'ibitaro bya Kibirizi hamwe na uwitwa Kamuzinzi John wari ushinzwe imari n'ubutegetsi bafungiye muri gereza ya Karubanda ngo by'agateganyo ngo bakurikiranwe kunyereza miliyoni zisaga 202. Umuyobozi w'inama y'ibitaro bya Kibirizi rero Muyenzi Robert yavuze ko ngo ubugenzuzi bwagaragaje ko ngo bari abayobozi bakoresheje nabo umutungo wa leta. Naho uwitwa Sylvestre Ndagijimana akaba ari uwayoboraga ibitaro bya Kibirizi imbere ya Faustin nawe ngo yari yaranyereje umutungo wa leta ariko yibye ibyuma bibiri ngo byari bishinzwe gukora za ekogarafi. Ibyo rero by'ubujura no kurigisa umutungo wa leta nkuko dukunze kubivuga kuri radio Inkingi nibyo bituma n'abaturage badindira nk'abajya abashaka kujya kwivuza no kwisuzumisha nka birya byuma ntashobora kongera kubibona. Byose biterwa n'iki? Biterwa n'uko hari abantu baba bafite amafaranga bakagirira ryo kugira amafaranga menshi bamwe wenda baba badahembwa neza babona amafaranga banyuze mu ntoki bagashaka kuyagira yabo kandi atari ayabo. Ikindi navuga kubyerekeranye n'ubuvuzi ngiri mu karere ka Gisagara bavuga yuko ngo hirya no hino mu gihugu hakunze kuboneka abana barwaye bwaki kubera imirire mibi ariko akarere ka Gisagara ko ngo kaba karagerageje ngo kurwanya iyo mirire mibi ngo kubera ko ngo gafatanyije na Croix Rouge ngo katangiye kwigisha ababyeyi ngo guteka neza ibyo bafite. Mu nyumvire namwe hari umuntu ushobora kwicwa n'inzara ngo kubera ko atazi guteka ibyo afite. No abavuga yuko ngo impamvu abana barwara bwaki ngo nuko ari ababyeyi baba batazi guteka ngo uko ibintu byose barabifite ngo ahubwo ngo wajya kubigisha guteka ngo kugira ngo abana batarwara bwaki. Nkavuga nti ni Croix Rouge ibintu ko rubanza rugukira abantu ku mubyemba kuko ufite ibiryo ntago warwara bwaki. Ikindi kivuga mu burezi nuko hari ibitaro by'Inyanza bya buvuzi primiti mu buvuzi mbabarire mu buvuzi ngo byabaye agaterera nzamba kubera ko byananiranye kuzura. Umuyobozi w'ibitaro bya Nyanza rero avuga yuko ngo yishyuye rwiyemezamirimo wari ushinzwe kubaka ibyo bitaro amafaranga yose kandi watararangiza imirimo y'inyubako yari yahawe we ahita yigendera. Mu gihe rero rwiyemezamirimo bavuga yuko ngo imirimo yagombaga gukorwa akurikiranye ngo n'amasezerano yari yagiranye n'ibyo bitaro ngo yarayikoze arayirangiza ahubwo ngo nyuma arimo gukora ngo bongeyeho ibindi bintu bitari biri mu masezerano bari bagiranye ko ariyo mpamvu iyo mirimo bongeyeho ngo yanze kuyikora. Ibi rero bikaba byaratumye uyaburaga ibitaro bya Nyanza n'abandi bakozi babiri baraburiwe irengero niba barafatanyije n'uriya mu rwiyemezamirimo kunyereza amafaranga ntawe ubizi impamvu abo bakozi b'ibitaro bya Nyanza barigise. Nkwagora rero ibyo bitaro ngo bashakaga kubaka ngo ibyumba by'abarwayi ngo byitwa VIP room ngo bizajya bijyamo abantu ngo muri navuga ngo mu rwego rwo hejuru ngo kwera ku bitaro bya Nyanza biracyari mu rwego rwo hasi. Ikindi nabonye mu buvuzi ni mu karere ka Rusizi inkuru dukesha n'ikinyamakuru Igihe bamwe rero mu baturage bo mu murenge wa Kundavura mu karere ka Rusizi baravuga ko ngo batabona amazi meza ngo bigatuma bakora urugendo rw'isaha bagiye kuvoma amazi yo mu mugezi witwa Ruhu. Ayo mazi yarebye ku mafoto usanga ari mabi cyane harimo abana barimo kwidumbaguza kuko abantu bakunda ibyondo harimo n'abantu bari kumesa abandi ukabona bateze nk'amajerekani abantu n'abantu bakavuga bateri amazi ni mabi adutera indwara kuko ngo hari n'abantu babonetseho indwara yakorera muri ako karere abandi bakavuga ngo batera inzoka kandi bikongeraho yuko bagomba gukora urugendo rurerure rw'isaha rwo kujya kuyavoma bakaba rero bari gutabaza bavuga yuko nabo bakwiye kubona amazi meza cyane cyane uhereye hariya muri Gikundavura ukazamanuka ukagera mu Bugarama abo bose ngo nta mazi bafite bakaba bari gutabaza rero nabo kugira ngo amazi abagereho. Ikindi navuga mu by'ubuzima ni uko Kiliziya Gatulika yahagaritse serivisi ngo zo kuboneza urubyaro mu mavuriro yazo. Iyo nkuru nayo nayikuye mu kinyamakuru Igihe nagira ngo tuba twibukiranye abari bakuru wenda bazi uko mbere y'1999 Leta y'u Rwanda yari yarashyizeho gahunda yo kuringaniza imbyaro. Izo gahunda ntizagonganaga na rimwe n'amabwiriza ya Kiliziya Gatulika. Buri mubyeyi yashoboraga guhitamo uburyo bunogeye abaganga bakamukurikirana kandi bakamufasha gukurikiza ubwo buryo yahisemo. Ibyo byakorwaga n'icyo bitaga ONAPO. ONAPO rero igitangira yabanje kugongana gato na Kiliziya Gatulika ariko baje kubona ukuntu bashobora gukorana barumvikana
ahubwo batangira no gukorana mu bigo byinshi by'inderabuzima byari bifitwe na kizagutirika byakoranaga na Onapo kubera yuko hari umupadiri wabaga igikondo yari umudogiteri kandi aba yari yarize ibintu bijyanye n'ibintu byo kubyara yari yarashyizeho ikigo gihugura abaforomo n'abandi bantu bakangurambaga bakoraga mu bigo bya kiliziya bakafasha abaturage uburyo bwo gukoresha uburyo bwa kamere ngo n'uburyo bwo kubara ngo ubushyuhe. Ibyo rero ntabwo byigeze bitera ikibazo hagati ya Leta na Kiliziya Gatolika. Abantu rero bakaba bibaza impamvu ubu ngubu ibyo Leta ishaka gukoresha impamvu bifitanye ikibazo na Kiliziya Gatolika. Ikibazo kiriho ubu ngubu ni uko muri cya gitugu cya Leta y'u Rwanda ngo bazanye uburyo ngo buhutiyeho ngo ku buryo hari nabo bwateye uburwayi. Ibyo ngo ibyo bavuga mu buryo bwiteho nuko babwiye abantu ko bagomba kwiteza inshinge ngo kandi bakazitera abagore batabanje kubabwira n'inkurikizi zibashobora kugira kuri izo nshinge noneho nabamwe bakarwara ntibashobore kwivuza ugasanga rero bibangamiye abaturage none kiza gatulika avuga iti ntabwo twebwe bira bintu dushobora kubikoresha mu ijwi rero ry'uwitwa Musenyeri Rukamba uhagarariye wari uhagarariye kiliziya muri ibyo birebana n'ubuvuzi yavuze yuko mu mavuriro ya kiliziya bazakomeza gukangurira abantu gukoresha uburyo bwa kamere burimo urunigi ngo kwigisha abagore ngo bamenye igihe cyo gusama cyangwa no konsa igihe kirekire kandi avuga yuko muri diocese ya Butare ngo bazakomeza bafite uburenganzira ngo kudakorana na Leta ngo ibushye igitutu kugira ngo bakore ibyo Leta ishaka nk'ibyo byo gutera abantu inshinge no kubaha ibinini bavuze ko batazabikora. Ikindi mu buzima nuko hari abayobozi b'ibitaro mu gihugu ngo bavuguse umuti ngo wo kunoza serivisi ngo baha abarwayi hari intumwa ngo ziturutse mu bitaro by'uturere twinshi ngo bahuriye mu nama harimo n'abategeka ibitaro byigenga ngo bavuga yuko ngo henshi mu bitaro byinshi abantu binubira serivisi bahabwa none abaganga n'abakora mu bitaro bakaba baravuze yuko ngo bagiye gukora uko bashoboye bakazagira umurava mu byo bakora ngo kandi ku buryo nta muntu uzajya utegereza amasaha arenze abiri ngo kugira ngo abone icyo ashaka kwa muganga kandi n'uburyo bakoresha bwo gusuzuma cyangwa no kuvura abantu ngo bakazarushaho nko kujya bakoresha ibikoresho bitanduye kuko hari abantu ngo bajya nko kubyara bagakoresha ibikoresho bitari sterile noneho ababyeyi bagera mu rugo bakagira inkurikizi bakagira nk'indwara bakongera gusubira kwa muganga. Ibyo rero abaganga bavuze ko bagiye kubikurikirana ngo bakazajya bakoresha ibikoresho bifite isuku bitazagera bitera abarwayi indwara kandi ngo bakazajya bakorana vuba ku buryo abaturage batazajya batinda kwa muganga. Indi nkuru ivuga mu buvuzi ni nk'uko twabibonye ubushize mu karere ka Nyagatare hari abantu bari bafungiye ku bitaro kubera ko batishyuye mituweli noneho biravugwa mu bitaro by'i Rwamagana yuko ngo naho hari abaturage ngo bamaze iminsi bararwariye mu bitaro ariko kubera ko babuze amafaranga yo kwishyura mituweli no kwishyura ibitaro ngo byabafungiye ahantu ku buryo badashobora gutaha iwabo noneho abaturage bakavuga bati se kudufungira ahangaha ko tuzashobora no kugira ngo tubone ayo mafaranga igisubizo tuzagikura hehe ko kandi abasigaye mu rugo nabo babaye amafaranga badashobora kubabona. Abo baturage rero abenshi nk'uko navuga bafungiye mituweli abandi bagafungirwa amafaranga y'ibitaro ngo bafashe abagabo bafungira mu kintu kitanuzuye ngo kitarimo n'igitanda ku buryo kandi ari abantu bamaze iminsi bari mu bitaro bavuga bati tuzongera turwari kubera ko aho hantu bari ntabwo ni ahantu hatuziye hatagira n'aho umuntu aryama bikaba byarabayobeye abagore babashyira ahantu ngo hapfa kuba udutanda ariko ntaho batameze neza ngo kubera ko bafite abana b'impinja umuntu umaze kubyara ukenewe kundurwa bakamushyira ahantu adashobora no kuryama n'umwana adashobora kuryama cyangwa umuntu umaze imyaka iminsi myinshi mu bitaro bakamuraza ahantu adashobora no kuryama ku buriri akarara n'ahantu hadakinze kandi basanzwe bameze nabi. Ibi rero ni ingaruka za bwa bukene tukunze kuvuga kandi Leta y'u Rwanda ikaba idashaka kubyumva aho kugira ngo ifashe abakene kwivana mu bukene aho kugumya kubakenesha nk'uko babivuga gufunga bariya abantu ntabwo aribyo bituma bazabona amafaranga yo kwishyura ibitaro. Indi nkuru ndangirizaho nivuga yuko ngo hari abaganga 168 ngo barimo n'abagiye kwimenyereza ubuvuzi ngo mu gihe cy'umwaka wose ngo boherejwe mu bitaro bitandukanye mu gihugu ngo ahonga ngo bikazatuma
ubuvuzi bwongera gukora neza kuko twabonye yuko hari henshi batagira abaganga kandi henshi abarwayi bagategereza igihe kirekire kubera ko abaganga bahari baba badahagije ubwo tukaba twizeye yuko abarwayi noneho bazarushaho gufatwa neza kandi ko bazakurikiranwa bitari mu magambo gusa ahubwo bizajya mu bikorwa urakoze primitive abo ni fase sinzi niba hari icyo wakongera kuri ingingo y'ubugingo y'ubuvuzi Boye icyo navuga nibyo bijyanye no gufungira abarwaye mu bitaro kubera babuze uburyo bwo kwishyura nibaza kuko ni ikimenyetso kigaragaza ubukene abaturage bafite binatandukanye nibyo ubutegetsi bwa FPR inkotanyi bivuga ko abaturage bo mu Rwanda bari gutera imbere kuko abenshi usanga batabonye uburyo bagura mituwere no kubera ikibazo cy'ubukene abandi bashyizwe mu byiciro byerekana ko ari abaherwe kandi mu byukuri ntawo nikora uburyo usibyo nabo bafungirwa mu bitaro twe dufite n'ikibazo cy'imunge cy'abantu bari kurwarira mu rugo bakahapfira kubera batabonye mituwere abandi bashyizwe mu byiciro gitoka ari byiciro byo hejuru bari basanzwe leta ibaha ubwisungane none ubu yarabihoreye ku buryo hari umubare munini n'amakuru menshi ari kujya tugeraho y'abaturage bari kujya bagwa mu mago yabo kubera kutabasha kujya kwivuza bamwe batabonye batabasha kugura mituwere abandi ndetse banaziguze kubera akavuyo kari muri mituwere mu kuzitanga bakaba batarabona amakarita yo kwivuza ku buryo mu by'ukuri ubuzima bw'abaturage buri kwangirikira uburyo bukomeye biteye impungenge kandi ugasanga mu by'ukuri leta nubwo abayobozi bo hejuru batanga amabwiriza ko umuturage acyanikira mituwere bakwiye kusanga nabo bavuga bati leta tubwira gutya ariko nyamara badufitiye imyenda ntibatwishyura ugasanga ariyo mpamvu abo bayobozi b'ibitaro n'ibiki byose bahitamo gufunga abaturage kubera ko batabishyuye kugira ngo rero kubakwira kubera ko na leta ibarimo imyenda myinshi kuri ikibazo cya mituwere cy'ubwisungane mu kwivuza harimo ibibazo byinshi cyane leta yakwiye gukemura ariko nanone kikagaragaza ubukene buhari mu Rwanda abaturage babashyirwa ko bakize gutavuga ko bakize kandi hari abantu bafungirwa mu bitaro hari abarwayi ku buryo ndetse hari n'abantu batangiye kujya bagwa aho abantu bafungiwe n'ejo bundi mu bitaro bya Gisenyi hari harimo havugwa umubyeyi wahabyariye hanyuma umwana we avuka arwaye bari banamufungiye aho ngaho ko atishyuye uwo mwana we umubyeyi asaba ko yamujyana hanze kumuvuza hanze wenda no mu Kinyarwanda naye hose burabimwima kugeza uwo mwana waguye mu bitaro uwo mwana yarapfuye uwo mubyeyi yarahafungiye aho ngaho n'umwana waza gupfira ngo yafungiwe uruva mu by'ukuri biteye impungenge kandi ubona nta mbaraga zaza kujya mu bantu bakindi kibazo gihari abaturage bagumya kugwa mu mago no kwicwa n'indwara kubera nako kavuyo akenshi kaba kanatewe n'ubuyobozi burimo akavuyo Michel mu Rwanda haravuga ikibazo cya Rwanda Day uziko iyo bagiye kuyikora bagira batya bakambura abaturage ibyabo bakabwira abacuruzi ngo nibaherekeze umukuru w'igihugu ndetse haravuga n'ibintu by'umuganda n'umuganuro nibyo koko Gaspari leta y'u Rwanda ntabwo ibura uko yiyamamaza ikoresheje uburyo bwari mu bwose kugira ngo yigaragaze neza nkuko turaza no kubibona mu kanya aho igera naho yisumbukuruza rero Rwanda Day umuganda umuganura ibiryo rwose ni byabaye ibikoresho bya propaganda ariko kandi ari nako bitwara amafaranga yakayabo yagombye kugoboka abaturage bicwa n'inzara n'umukeno n'indwara nkuko mukanya Boniface yarabivuze Rwanda Day rero iyo uyu mwaka ngo ikaba yariswe izina ryihariye ikaba yitwa ngo Rwanda Cultural Day ngo ni umunsi w'u Rwanda w'umuco ngo hagamijwe hanini ngo kwita ku muco insanganyamatsiko rero y'iyi Rwanda Day ngo ni agaciro umurage wo kwibaha ubwo rero Rwanda Day izabera muri San Francisco muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine nk'uko rumaze kuvuga ubu ngo abanyarwanda bifite ubamerewe nabi cyane nyine babasaba ko batanga amafaranga cyangwa basaba meme ko banafata n'amatike ngo bageye ibyanye rero n'umuganda ho na gahibuze kuko umuganda muziko FPR ijya gutera yarawamaganye iwita ko ari ubucakara ariko none ubu ngubu noneho irawitwaza kimwe n'umuganura kugira ngo bikaba ari uburyo bwo kwigaragaza hirya no hino ku isi cyane cyane muri za ambasade aho izo za ambasade zikoresha umuganda zigakoresha n'umuganura aho zihagarariye u Rwanda ku buryo icyo gikorwa nacyo gitwara amafaranga yakayabo ari ukugira ngo gusa u Rwanda ngo rwigaragaze ni ugupfusha ubusa rero kuko ibi ngibi nta ngaruka nziza n'imwe bigira ku baturage bicwa n'inzara hari rero ukibwe nayo maze gukomeza bumvuga icyo kwisumbukuruza kwa leta ya Kigali nuko nyine u Rwanda muziko ruhora rwikuza rwisumbukuruza rwishyira mu myanya itari yarwo nyine kubera propaganda no gutekinika dore nk'ubu
ngo abadepite umunani bo mu nteko y'umuryango w'ubumwe bw'Iburayi ngo bagiye kuza mu Rwanda mu rwego rwo kwiga kwigira byinshi ngo kuby'u Rwanda rwagezeho ngo muteze imbere abari n'abategarugo imwumvire namwe naho Kagame mu nkuru twasomye mu gihe yanditswe na Rabo Malo umucunguzi wa tugeza Kagame ibyo Kagame yavuze ngo ibihugu by'Iburayi bifite ibibazo by'imiyoborere ngo ariko bigakomeza gushaka kwigisha abanyafurika nguko bagomba kuyobora ibi ngiro biza byongera kuri bya bisanzwe bivuga ngo Rwanda ni Singapore ya Afurika ngo abanyarwanda bafite amazi n'umuriro ngo hirya no hino ngizo ni za drone ngo zije kubafasha mu kuyunga mu gutanga imiti ngizo inzu zigura ngo miliyoni 38 ziri mu midugudu ngo y'icitegererezo ukwibaza ayo mazu ya miliyoni 38 abazayaturamaho bazava ubwo buryo bwo kuyaguraho bazava. Michel ariko iyo dusesengura amakuru tujya tumenye n'uwanditse inkuru wari we kuko burya twavuze ko ngira ngo ni Nsabimana Alphonse wabitubwiye abanyamakuru bari mu Rwanda bose abenshi ni abantu bashyigikiye iriya ngoma nyine y'igitugu urumva nko kuvuga ngo abantu biburaye ngo baje kwigira ku Rwanda abadepite buraye baje kwigira ku Rwanda ukuntu abategarugori bateye imbere batese ko hano abategarugori biburaye bateye imbere ku buryo budasubirwaho ntabwo abagereranya na mu Rwanda ni ukubera ko n'umunyamakuru byanditse nyine bya bintu byo kusumbukuriza nawe apfa kwandika ibyo abonye kugira ngo wenda ashimwe nabo bashebuje naho ubundi byo ntacyo bivuga. Urakoze Boniface, reka twumve Primitive ikibazo cyo kwambura abakozi mu Rwanda cyakomeje kuvugwa abantu bagiye bakora ntibishyurwe ndetse no mu bigo bya leta uribuka abubatse iriya convention center ko batigeze bahembwa icyo gihe ngo bagiye kwishyuza barabakubita none ndabona ikibazo kikiri cyose. Nivyo ikibazo cy'imishahara y'abakozi cyabaye agateranza mba mu Rwanda ndahera kuba umugore bo mu karere ka Ruhango bavuga yuko kudahemberwa igihe mu biraka bababonye bisenye ingo zabo hari abagabo bataye bakavuga ngo ntabwo dushobora kubana n'umugore uvuga ngo agiye gukora akazi kandi ukwezi kwashira ntazana amafaranga abandi abagabo bakababwira ngo baba bagiye gukora uburaya none abagore bakavuga bati twebwe dukorera leta aho kugira ngo idukoreshe ukwezi n'ingushe yo kutaduhemba yari ikwiye kujibanza ikiga imishinga yayo kandi kamenya yuko izabona amafaranga yo guhemba abakozi yakoresheje naravuze ngenshi imirabare y'abagore kuko bazi ko leta itazi kwigena imishinga ifata ibintu ikagenda igakoresha abantu kandi izi ko itazabahemba ni ibintu bitaye agahinda. Ikindi navuga ku kerekeranye n'imishahara ni uko hari abamaze amezi 5 ngo batazi umushahara wabo ukuntu se abo n'abaturage 318 bibumbiye mu makoperative akora isuku ngo mu mihanda iri mu karere ka Rulindo batangaza ko ngo bameza amezi 5 badahembwa kandi bakora abo bakozi rero ngo bari mu makoperative 11 akora isuku mu mirenge 17 igize mu karere ka Rulindo kandi abo bakozi baragaye ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo ngo buhora bubabwira ngo tuzabahemba ejo tuzabahemba none amezi abaye 5 batarabona umushahara. Abayobozi rero b'akarere ka Rulindo bo bavuga ko ngo ikibazo ngo kiri muri Mineco Fin no ku Ministeri y'Imari ishinzwe n'umukungu ngo ko ariyo yatinze kohereza amafaranga none abaturage bo bakavuga bati ibibazo byanyu na iyo Ministeri mwebwe mukwiye kubitunganya kuko twebwe inzara igiye kutwica kandi tuvuga ngo twagiye gukora kuko iyo twaje gukora nta kintu dukora mu ngo zacu tuzi ko tuzabona amafaranga tukagenda tugafata imyenda hirya no hino kandi twarangiza ntitubona amafaranga bikaba rero bitubangamiye. Ikindi kivugwa ni uwitwa Rwiyemezamirimo wubatse ibitaro bya Ngarama ngo yagiye atishyuye abantu yakoresheje. Abaturage rero bakoze imirimo itandukanye ku nyubako y'ibitaro bya Ngarama mu karere ka Gatsibo barasaba ubuyobozi kubafasha kwishyuza Rwiyemezamirimo wabambuye amafaranga bakoreye ubu ngo bikaba bivuga yuko ngo yamaze no gusiga akazi atarangije n'ibyo yakoraga kigendera. Uruhuri rero rw'ibibazo abaturage bakoze kariya kazi ngo bafite babitewe no kudahembwa hari abavuga bati ngenda nifite abana biga nzi ko ngiye gukora nkabona minerivare yo kubishyurira ati none abana banjye ntabwo ushobora kubona amafaranga yo kubishyurira abandi bakavuga ati ngewe nashakaga kwishyura za mitiweli n'ibindi byose nashaka kwishyura none na mitiweli sinshobora kuyishyura kandi sinshobora kujya kwivuza nta mitiweli mfite kandi mvuga ngo nari mfite akazi
abaturage bakavuga bati biriya bintu byadushyize mu bibazo tudashobora natwe kurangiza ubushinjacyaha rero bwa gatsi ubushinjacyaha bwa gatsibo bwongo bwavuze ko bugiye gukurikirana uriya rwiyemezamirimo ngo kandi kwa karere ka gatsibo ko atari ko gashinzwe kwishyura abari abaturage ko bagomba kuzategereza yuko ngo rwiyemezamirimo aboneka kandi akwari buzabishyura mwumve rero ukuntu abaturage barenganye bakaba badashaka no gutakira ubutegetsi bw'akarere kabo ikindi kivuga mu kibazo cy'imishahara n'abantu bamaze imyaka itanu ngo bishyuze amafaranga bakoreye bubaka amashuri abo ngabo n'abaturage bo mu karere ka Karongi bubatse ibyumba by'amashuri ngo y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka icyenda ngo n'imyaka cumi n'ibiri icumbi ngo rya mwarimu n'ubwiherero bwa mwarimu ngo bamaze imyaka itanu bishyuze amafaranga bakoreye magingo aya bakaba batarayabona nk'uko turi twabivuze kwambura abantu nk'uko nari maze kubivuga bikunze kubashyira mu bukene n'abariya niko bavuga ko byabashyize mu bikene kandi n'ibintu badashobora kwishyura nka za mituweli nk'uko nari maze kubivuga bikaba rero ibintu bikomeje kubangamira abaturage ikindi kivuga mu byerekeranye n'imishahara ni uko i Nyagatare hari abaturage 50 bakoreye ikigo cya leta cyitwa HAB nabo bakaba barambuwe n'ababakoresheje bakaba bitana ba mwana bamwe rero mu baturage bo mu murenge wa Nyagatare akarere mu karere ka Nyagatare bavuga yuko ngo bakoreye rwiyemezamirimo ngo guhera mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka bamwe bakaba bategereje ko bazahembwa amaso akaba yaraheze mu kirere abo baturage rero bavuga yuko ngo bateye ibiti bakajya banabyuhira ubundi bamwe bakajya bahinga aho bagomba gutera ibiti kandi rwiyemezamirimo akaba uwitwa Higiro Anastasi wabakoresheje akababwira yuko ngo haba ari igomba ngo kumwishyura ngo kuko nawe atarabona amafaranga noneho umuyobozi wa HAB akavuga ngo amafaranga barayohereje kuko batari bo bagomba kwishyuza uwitwa Senzigene Robert avuga yuko ngo bishyure rwiyemezamirimo ko ari utarishyuye abaturage noneho abaturage babwira uriya rwiyemezamirimo akavuga ngo RAB nta mafaranga yamuhaye ugasanga abaturage bari mu kera hagati babuze uwo bagomba kugana kuko bari kwitana ba mwana ntumenye aho ufite amakosa ari we naho mu karere ka Musanze hari abagore bahangayikishijwe ntungo no kubura abagabo babo kubera ko abagabo babo ngo bajya gukorera amafaranga hanyuma ntibazagaruke abo bagore bo mu murenge wa Nyange ni ahantu hegereye umupaka ugana i Bugande bavuga yuko abagabo babo ngo bajya gukorera amafaranga i Bugande bakazategereza ku buryo hari abamaze no kumugera ku myaka ku mezi nk'atatu cyangwa atanu bataragaruka bikaba bihangayikishije abagore abayobozi rero bo muri karere bavuga yuko ngo impamvu abagabo bigendera yuko ngo ari impamvu y'ibibazo byinshi baba bafite mu ngo zabo ikibazo cya mbere kikaba ari ubukene ubutaka budahagije kuko ngo abaturage babaye benshi cyane hariya mu karere ka Musanze ngo hari abantu 28,000 kuri kilometero kare imwe ibyo rero bigatuma umuntu adashobora kugira aho ahinga ngo ahinge n'ibimuhagije noneho umugabo yabona afite abana ntafite icyo abagaburira ntafite n'abahinga agahitamo kwigendera agasiga umugore n'abana n'ibibazo byinshi cyane nibyo ngibyo nagira ngo mbabwire ku byerekeranye n'imishahara urakoze Primitiva Micheli hari ikibazo cy'amoko mu Rwanda abanyamakuru bakomeje kukivugaho ntabwo ngewe nkivugaho byinshi kuko ni ikibazo gikomeye kibangamiye abanyarwanda muri rusange inkuru rero y'ikibazo cy'amoko nayisomye mu mvaho yo ku itariki 30 iyo nkuru ikaba yaranditswe na Twagirimana na ko Twagira Wilson Wilson rero yasohoye iyo nyandiko mu mvaho yayise ngo perezida wa Benin yunamiye abatutsi bajeje genocide umunyamakuru we ntiyatinye gukoresha ijambo abatutsi yerekana ko ubu bwoko bubaho ndetse yakomeje no kurikoresha mu nyandiko yo ndende ariko nyamara Boniface Wendara yagira icyo abitubwiraho niba tukiri kumwe iyo uyu muntu avuze ati abatutsi abahutu n'abatwa bavuga ko bafite ingengabitekerezo ya genocide ndetse cyane cyane iyo ari mu bwoko bw'abahutu bavuga rero ko nta bwoko buhaba mu Rwanda ariko nyamara agatsiko kihariye ubutegetsi n'ibyiza by'igihugu bw'abatutsi bo ntibatinya kuvuga ko nta bwoko bubaho muri ya politiki yabo ya Ndi Umunyarwanda ukagira ngo abatwa n'abahutu bose abanyarwanda dore ko ngo ubu ngubu bavuga ko Ndi Umunyarwanda byasimbuwe no kuba ngo ndi umututsi iki kibazo rero cy'amoko gikomereye bamwe ariko igihe
ari ngombwa ko bakoresha amazina nk'abatutsi ntibatinya kubikoresha ariko abandi babikoresha bakabizira nicyo nagira ngo mvuge kuri inkuru ye sinzi niba wumvise Michel cyavuga arimo aravuga kiriya kibazo cya nakoreka duhaje kuri cya kibazo cya mbere twari twavuze cya kerekeranye nari yaringaniza n'ibintu byashusha no gukona abantu wakivuze ariko biracika gurika ndagira ngo ngere tugitangire kuko nibukije abumvaga radio inkingi ko hari gihe uriya ministre Sezibera yazanye politike yo gusiramura abantu ngo kubera ko bivura sida ariko baza kubona ko ibyo bintu byo kujya gusiramura umuntu hamushyiraga ku iseta bakamuca kari hagati gatuma abantu babyara abaturage bakaza kubibona bagasakuza noneho bakajya bababwira ngo nibaje bajyayo ngo kubwende bwabo nakubazaga niba iyo politike igikomeza nubu nibwira ko nubu baracyayikangurira abantu bavuga ko hari uburyo ushobora kurinda umuntu kuba yakandura sida ku buryo bworoshye ikibazo cyarimo ni kwa kundi gahunda za leta ya Kigali akenshi niyo zibaye zakagira umumaro iyo bagiye kuzishyira mu bikorwa usanga babivangavanze bashyiramo n'abantu batazobereye muri ibyo bintu bagafata umuntu bakagenda bakamuha amahugurwa y'umunsi umwe akagoroka azi gusiramura azi gusiramura hamwe namwe ugasanga nyine ariho usanga abantu bagiye babikoze nabi mu masante dutatu ugasanga abantu bagiye gusiramura kandi ibi kuri ibyo byakabaye ari iby'abantu babyigiye babizi neza ba specialiste ku buryo nyine niba bagiye kubikora nta rugingo rw'umuntu bangiza rero mu by'ukuri akenshi usanga iyo ari nka gahunda ya leta usanga bayirukankana ugasanga ibikorwa n'abantu badafitemo ubumenyi ariho hava n'izo ngaruka twaje tuvuga abanyarwanda bagirira nk'ibyo bintu byo kuringaniza ngo urubyaro n'ibiki ugasanga barimo barakorwa nabo kugira ngo bigirire umumaro abaturage ugasanga igiye kubatera ubundi burwayi batari biteze nyine baba bagiye bavuga tugiye kuringaniza urubyaro ubwo bakaba bagiye kwangiza imibiri yabo ariyo mpamvu navuga ko umuntu yashinganiza Kiliziya Gatolika yashyize mu gaciro ikabona ko itagumiza gushyigikira ubwo buryo buri gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga igahitamo kuvuga ko ibyiza ibyo bintu yabivamo uwo mutwaro ntuzayigeho nka Kiliziya Gatolika ahubwo igashyigikamo uburyo bukoresha uburyo busanzwe butagira ingaruka ku buzima bw'umuntu na cyane ko kugeza uyu munsi tuvugana leta y'u Rwanda ishobora kwemera ko ubwo buryo bwo kuringaniza urubyaro hakoreshejwe ibinini hakoreshejwe inshinge bugira ingaruka ku buzima bw'abaturage kandi nyamara na buri muturage uwo ari we wese wo hafi uyu nguyu azi ko iyo umuntu agiye mu byo kuringaniza urubyaro hakoreshejwe ibinini hakoreshejwe n'inshinge bibagira ingaruka kuko hari n'abazungera bari mu mirimo bakikubita hasi bajya gusuzuma bavuga ati ubu kubera bya binini kubera bya kuringaniza urubyaro n'abantu bagira ibibazo kujya bakura igihe bashakiye kubyara biba bigishoboka bakajya bakura n'inda cyangwa bakabyara n'abana ubona bafite ibintu by'inenge abantu benshi bakavuga ko ishobora kuba ari ingaruka z'iyo miti bafata ishobora kuba itanizewe n'ubuziranenge bwayo kuko nibwira ko hari wenda no kwirukanka cyane gushaka kwihutisha ibintu ishobora kuba n'imiti inakoreshwa hari igihe wasanga itujuje ubuziranenge kuko igira ingaruka nyinshi ku bantu bayifata nibwira ko rero ibyo byose nibyo dukunda kuvuga ko na gahunda ije yakabaye ari nziza yakabafashije abaturage kubera ukuntu abantu bayijyamo bamwe badafite ubushobozi abaye bagashyiramo badafite gahunda abandi bakajyana muri mu marangamutima yabo bakayikoresha banabifite ubumenyi ariho usanga kenshi n'ibyakabaye byiza bihinduka akajagari ugasanga aho kugira ngo bibe byiza ahubwo bigiye kwangiza abagenerwa mikoro. Urakoze Bonifazi. Primitive wakomeza ukavunagura ingingo zari zisigaye muri iriya mibereho y'abaturage. Urakoze. Ndahera ku nkuru y'abakecuru ngo bisunze abakiri batoya mu ishyirahamwe biturwa kwamburwa miliyoni zirenga 11. Iryo shyirahamwe rero ryambuye abo bakecuru ngo ryitwa Turengere Ubuzima rikorera ryo mu karere ka Musanze mu murenge wa Muko akagari ka Kivugiza mu mudugudu wa Mwanganzara. Abo baturage rero 130 ngo batangiye kuzigama muri iryo shyirahamwe mu mwaka w'2014 ariko igihe bagiye kubikuza kigeze basanga amafaranga babikije yose nta na rimwe bashobora kubona. Bakavuga yuko ngo byabashyize mu bukene ku buryo bamwe batazashobora no gutanga amafaranga ya mituweli kuko nicyo kibazo kiwe abanyarwanda bose baba bafite ngo n'ubundi bwisungane harimo uvuga ati ngewe nazigamye ibihumbi birenga ku icumi natanga ibihumbi icumi ku kwezi ariko atubandimo nk'ibihumbi 120 kandi sinshobora kuyabona. Akarere ka Musanze rero kavuga yuko ngo icyo kibazo ngo bakizi ngo ko iryo shyirahamwe ngo ryakoraga mu buryo butubahirije amategeko yuko ngo batashoboraga kurikurikirana kubera ko ngo ritari ryemewe.
Nyimvire namwe abantu bajya gukora mu kishyirahamwe bakamara imyaka ingahe bazi ko iyo shyirahamwe ririho barangiza bakavuga ngo ntabwo ngo ryakoraga mu buryo butemewe n'amategeko abanyarwanda bagira ibibazo kandi ntibabone n'ubarengera wibaza niba ubutabera bwo mu Rwanda ukuntu bukora ni n'ukuntu bagumya kurindagiza abaturage bikakuyobera ikindi kivuga muri Musanze nuko hari ngo babonere ibisubizo mu migisha ngo yi kugasozi kitwa ndabirambiwe abaturage rero mu madini atandukanye twabonye ko mu Rwanda hasigaye hari amadini mashya menshi cyane y'icyaduka ku buryo rero hari mu karere ka Musanze hari abantu ngo bajya gukurira umusozi ngo witwa ngo ndabirambiwe ngo bakagenda bakajya gusenga ngo ibibazo byose bafite ngo bagataha ngo byarangiye aho gasozi rero ngo bakise ndabirambiwe kubera ko umuntu wese ngo agiyeyo ngo ataha ngo yakijijwe uwitwa pasiteri ngo ndabarinze Jean Bosco uyobora ngo iryo torero ngo avuga yuko koko ngo umuntu ufite ikibazo ku wese ngo yagiye kuri kakira kare ya gasozi ngo ibibazo birarangira kavuga nta abanyarwanda bageze kure ubwo basigaye bumva ko guterera imisozi bagasenga ngo ibibazo birangira ariko bya sinzi ndumva ntago mpakanya ntago ku Imana iriho ariko birya n'ukwibeshya kuvuga ngo ugiye gusenga kubera ko uri umusozi ngo ibibazo birarangira ni ibintu bisa nk'ibirangaza abantu akanya gato kandi bamara kumanuka bagasanga bya ibibazo biracyahari ikindi navuga mu karere ka Gasabo nuko hari abantu barindwi ngo batoye muri yombi ngo bazira gukubita abayobozi iyo nkuru ikaba yaranzwe n'ikinyamakuru igihe abaturage barindwi rero mu kagari ka Musave mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo batawe muri yombi ngo n'izengo z'umutekano ngo akekwaho gukubita abayobozi ngo n'abashinzwe umutekano ngo bitaba daso ngo bari baje kubasenyera ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 8 muri uyu mwaka abayobozi bagiye gusenyera abaturage bo mu mudugudu wa Kagarama ngo bubaka mu buryo ngo bw'akajagari ngo nta byangombwa bafite ngo kandi bakibuka ku buryo bakubaka ku buryo butajyanye n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali abaturage rero bagize umujinya batangira gukubitana nabo bayobozi bigera naho abasirikare ngo baza bisa nk'ibibaye imvururu noneho abasirikare bagenda bafata umuntu wabonye wese muri abantu bari baje kuvuza induru bavuga bati mureke kudusenyera bakaba barafashe nk'abantu barindwi nkaba ngira ngo nshimire bari abaturage baba bashoboye guhangana na bari abantu baje kubasenyera kandi tuzi ko niyo babasenyeye nuko nguko nta ngurane babaha baragusenyera bakakubwira ngo genda ntugire n'ikijyana ukabura aho ujya kandi naho wari uri uhabuze ikindi kivugwa ni ugukoresha umuntu udafite ibyangombwa ngo abafite ibibazo ibyo bikaba byaravuzwe na minisitiri Kaboneka minisitiri w'ubucamanza avuga yuko ngo hirya no hino ngo mu gihugu ngo havuga ibibazo by'abantu bakunze gukoresha abakozi ngo mu ngo kandi abo bakozi badafite ibyangombwa minisitiri Kaboneka rero akavuga ati gukoresha umukozi udafite ibyangombwa uba wishyize mu bibazo kuko uwo muntu ashobora ngo kuza kukwiba cyangwa se akaba yanakwica cyangwa se akaba yanakuroga butazi aho avutazi naho aturuka ngo bikaba ari ibibazo Minisitiri Kaboneka akavuga yuko ngo umuntu wese uzajya ukoresha umukozi mu rugo agomba kubanza ngo kugira ibyangombwa kandi ngo akajya kumwereka ubuyobozi ngo kugira ngo bamenye uwo muntu aho ava n'ikimugenza bamenye n'uko ngo ashaka akazi ibi ngibi hakaba hari uwibajije ati se buriya ni uburyo bwo kugenzura abakozi bo mu rugo cyangwa se ni uburyo bwo kugira ngo bamenye umuntu wese uri kwishakira akazi kuko ngo bashyizeho ishuri ngo ryigisha abantu ngo gukora imirimo yo mu rugo ku buryo ngo niba ushaka umukozi wo mu rugo ugomba kuzajya gufata abo bantu baba bashyizeho ngiyemba nari ibintu bimeze nk'umutego kuko kukubwira ngo baguhaye umukozi wo kugukorera se umuntu se icyambwira niba umuntu ushobora kumwizera ntanamuzi nshobora kwizera rero ndubo ntazi kwenda ko hari umuntu wamundangira ko abantu bavuye muri iryo shuri bamenya ari bantu ki ngo kubera ko bakorana rwiyemezamirimo ngo abo bantu ngo nibo abantu bashaka abakozi ngo bagomba kuzajya bajya gushaka kugira ngo babakorere imirimo yo mu rugo urumva primitive ko ari bwa buryo babonye bwo kugira ngo bamenye umuturage wese icyo yari yariye bamenye umuturage wese icyo ahatse bamenye umuturage wese icyo atekereza ariko icyo nashaka kugaruka aho ushaka kubaza nabo ni fasi ni biriya bintu byitwa igishushanyo mbonera cy'umujyi hari abaturage basenyerwa ndetse ugasanga ko kubashaka kurwana na badaso kandi koko birumvikana iyo umuntu aje gusenyera inzu nta kuntu wamurebera ariko icyo nshaka kuvuga bo ni fasi wendura urambwira niba nibeshye bafata ahantu hari abaturage bacucitse bakavuga batatwashyize igishushanyo mbonera umuturage wese azayubaka inzu ya miliyoni 15 abaturage rero umuturage washoboye kwigondera akazu k'utubati nk'utubati 8-9 inzu bakaza bakavuga bati iyi ntikwiye ahangaha ugomba kubaka inzu ya miliyoni 10 ibyo bintu ngira ngo ni ikibazo kiri niyo mpamvu babasenyera bakaba badashobora kubaka byo niko bimeze ariko ikibazo ryari gikomeye mu Rwanda ni uko urebye umuntu w'ubushobozi bukeya asa naho muri urwo Rwanda nta mwanya afitemo noneho
ya kuzumira kunyarari muri no mugi wa Kigali urimo abo baherwe abo birwa byo baturaje amafaranga agiye atandukanye abo birwa banyereza ingengo z'imari n'ibiki bakababona abo bantu babakene bari mu mugi bateye mu mugi muri bo babona nk'umwanda nk'uko no bakunda kubivuga abona nk'abateje akajagari mu mugi ku buryo usanga bifuza ko iyo migi yubatse mu mitirirwa yabo ya birimo ariko nta kandi kantu kari ku ruhande kuko akenshi ibyo bikorwa muri kwa ya gahunda yo gushaka kwiyerekana neza no kujisha abagenderera u Rwanda kugira ngo babere ko mu gihugu kuko nta mukene uharangwa utwo tuzurira abaturage baba bagondagonda twakabafashije kubura kugira aho bikinga ntibabe bamanye iwowo ngo birirwe bagenda mu mihanda cyangwa bajye gufungirwa kwa Kabuga kubera ko badafite aho barara mu makanifu ni gahunda ibigamije gusa naho no gukubura uwo mugi kugira ngo abo bantu bo bakeneye kugaragaramo babahindira ahantu kure cyane mbese ni nk'ubu buryo kwirukana mu mugi n'ayandi mayeri ariko mu by'ukurukanye baza igihugu kuri ino si ya Rurema gishobora kuba kirimo abantu b'abakire gusa aho nta mukene wemere kugituramo bayikumva nta kuri ino si ibanza nta hantu kibamwe guhenda mu ba iyo za burayi sinzi nimba nta mukene wemerewe kuba mu migi ubundi mu by'ukuri imigi ni ibintu dusanzwe tuzi ko ari ibintu bikorwa mu buryo buhoro buhoro ukeneye ahantu araza akavuga n'umuturage wari uhatuye akamwimura mu buryo bushoboka mu mafaranga nawe akaba ashobora kugira ubuzima ashobora gutegura muri kino gihe ariko mu Rwanda siko bimeze ubu ngubu umuturage afata imyaka 15 cyangwa 10 ari kugenda yegeranya udufaranga kugira ngo nawe nibuze agire agacumbi ariko igihe amaze kukabona bagahita bavuga ko aho hantu hateje umwanda bakagasenya rimwe mbere bote mukore expropriation nk'uko bisanzwe bakamwirukana ku ngufu akaba aya mayibo bakagirwa azenguruka aba ari kuzenguruka nibwo usanga bamufashe ko ari guteza umwanda bakajyana za gikondo bagahondagura bagafunga nubwo rero mu by'ukuri ikibazo gihari nyine nuko leta igashaka kugira ngo yerekane ibibazo mu by'ukuri abaturage bayo bafite igashaka kwiyerekana mu buryo bwiza ari usanga nyine nabo baturage barimo guhutazwa kandi bemere kuba mu mugi mugi ugomba bahagomba guturwa ahantu bagomba kubaka ama etaje ibindi bigasa naho wa mugani wabo byitwa ngo umwanda nubwo abaturage bagahinduka umwanda ariyo mpamvu ubona wutazwa niyo mpamvu urabona bigera byabarenga abaturage ugasanga bagerageje kwirwanaho nyine ugasanga bavuze ko ngo barwanya gahunda za leta ariko mu by'ukuri kuko ushaka kwirwanaho n'ushaka kubita abayobozi no guhangana n'abaje kubasenyera ni nko kurambirwa mu by'ukuri kwimwa uburenganzira mu gihugu cyabo wo guturamo kugira ngo umuntu aba bikagaragaza ko ufite ubukire ne ufite ubushobozi bwo hejuru n'ugomba kuba mu Rwanda nawe utaba ufite ubwo nyine kuri n'umwanda agomba kwigizwa hakoreshejwe uburyo bwose bwo kwitwaza n'ibishushanyo kugira ngo nagire umukene ugaragara mu mujyi wa Kigali berekane ko Kigali u Rwanda rwabaye Singapore nta mukene uhari na cyane ko abazungu bababeshyira abanyamahanga abenshi bagarukira Kigali ne bamenya ibyo byo mu giturage abaturage berwa rwanda amazi n'ibikeri mu gishanga sebo ni fasi kuvuga ko ari gutaruka wavuze ibyo kwe ibya expropriation ibyo byo gutanga inguranwa aho abantu basenyewe gasengaje n'ibyo afungiwe se dossier yigeze dossier ye iri mu bushinjacyaha yikunze yagombye kujya mu mbere mu rukiko ku wa mbere niko byari biteganyijwe nyine nawe arimo ararengana azira ko atuye abaturage baho akarere ka Rutsiro kashatse kubirukana mu masambu yabo ngo kayafite ku ngufu kubaka n'ingo za kaminuza n'ibindi by'icyitegererezo abaturage bakavuga bati twe turifuza ko badakora expropriation nk'uko bisanzwe tukimukatira gushaka ahandi dutura ariko kwirukana mu masambu yacu ngo tugende tuyavemo ngo amasambu ni aya leta turabona ari akarengane rero umwana w'umukobwa wari uriyo mu biruhuko ubwo byabaye ariyo byanatangiye ataranagera ariko agezeyo nibwira ko ubutegetsi bwaboneka ari byiza kubera ko usanzwe umuntu amuhiga bukitwaje ibyuko abaturage ngo bari kurekara mu burenganzira bwabo gusa uburenganzira bwabo bwo kutirukana mu masambu no kwamburwa ibyabo ku ngufu ngo ubutegetsi bavuga ko ubwo ari we ngo uri kugumura abaturage ngo bange gahunda za leta ubwo rero mu by'ukuri ibyo bintu urumva ko bihitana abantu benshi ariko cyane cyane ugerageje kuvuga ati ibintu uburenganzira bwacu tubarengana ubwo nyine agomba kuhasiga agatwe bakavuga ko ari kurwanya gahunda za leta noneho rero iyo bagize amahirwe bagasangana umuntu uba muri opozisiyo aho ngaho baba bagibonye ukwitwazo baba bagize amahirwe ntibaba bazagomba kwitwaza ko yari kumwe n'abaterabwoba wenda ngo bamujyane bamurase bagize amahirwe bavuga ati twabonye abaturage bari kwanga gahunda za leta buriya n'uriya waboheje kandi nyamara mu by'ukuri ibyo bintu iri ahantu hose usibye naho ngaho muri za rusire abaturage niba mukunda gukurikira ibyo byandikwa mu binyamakuru ahantu henshi
ikibazo gikomeye abaturage bafite ni kwirukanwa mu byabo, gusenyerwa badahangurane, bakanagwa hanze mu muhanda bagahinduka za mayibobo, kandi yuko hari ibintu bari barakoreye imyaka n'imyaka kubyarababonye, bamaze kwizera ko noneho ubuzima bugiye gutangira kubohera. Ariko mu mwanya muto nko guhumbya bakaba ibintu bakoreye imyaka 20-25 bihinduka ubusa, bagahinduka za mayibobo bakamera nk'abasazi. Icyo kintu kireze abantu bacu kugira ngo bahagarare inteko ishinga amategeko ngo bahagarare abaturage, n'ahantu kitavuzwe cyaravuzwe cyabwiwe perezida wa repubulika bajya bavuga ko ngo yumva ibibazo by'abaturage rimwe na rimwe ari ukutamenya sisitemu uko ikora, ariko nta muntu umwe ushaka kugikemura gutanga umuti ku kintu. Uwo hari ibyitwa ngo ni amajyambere, bashaka kubikora birukanka ariko bahutaje uburenganzira bw'abantu. Nakijya bimaze kubaka nashaka kubaza abona ifasi kuri icyo kibazo. Ufite n'ikindi kibazo cyo gusenyera abaturage? Nzi ko ubu ngubu hari abaturage basenyerwa, numvise na nuriya ministre Serafine avuga ngo abantu batunye mu manegeka ngo bagomba kuvayo. Ubu ngubu hari abaturage barimo bimura ku ngufu ngo baze mu midugudu, byo bimeze bite? Bahinga he iyo amaze kugera mu mudugudu, bigenda bite? Bo iyo amaze kugera mu mudugudu hari naho bagenda abana bakabubakira igisa n'umudugudu, bakabaha icyumba kimwe cyangwa icyumba bibiri bakaza bagatuzamo umuryango. Ariko bigenda bite? Nuko nyuma ari gusanga abaturage bari kuvuza induru bavuga ko inzara yarishe. Urugero ntabwo hari nk'urw'abaturage bari batuzi mu Bugesera ngo bari batuye nari mu Kigali bari Cyankumbo niba ari hehe, baragiye babimura aho ngaho, baraza bubakira utuzu, barangije baratubaha, barangije babaha n'inka. Ariko mu minsi yashize nabonaga bari kuvuza induru bavuga ko inka babahaye zapfuye kubera ko bafite bazahirira ubwatsi, bavuga ko bari batunzwe no guhinga, ngo nta kintu bafite cyo gukora, inzara igiye kubatsinda mu ayo mazu bavuga babubakiye. Ibikurumva rero hari ukuntu ino leta ishaka kwiyerekana neza, kwerekana amazu, kwerekana amazu arimo ibirahure n'ibiti byose n'ama etaje, ariko kwibagiza ko nyuma y'uko umuturage yaba ari inzu ntabwo ashobora kuyirya. Ashobora kuba mu nzu nziza ariko akenera kuza kugira icyo ayiriramo, ari nacyo kibazo. Usanga hari abantu henshi niyo nzara tuvuga ngo nzara mbiri nangahe ikomeye, uri gusanga abaturage bari kugenda bagafata ahantu, hari basanga hakorwa imirimo y'ubuhinzi hatunze abantu benshi, bakagenda bakubakamo amazu, abaturage bakaba babuza ahantu bahinga, ugasanga bya bintu biri guteza ahubwo ikibazo gikomeye cy'inzara cy'ubukene mu gihugu, kugira ngo gikemure nuko y'amajyambere avuga bari kujyamo, ahubwo agateza ikibazo cy'ubukene mu gihugu, niyo gutuma abaturage bongera gusubira mu muhanda no kuvuza induru no kuzana inzara. Urakoze ari ibintu biba bikizwe neza. Urakoze Boniface. Ubwo arageze ku kibazo cy'inzara Michel, ikibazo cy'inzara mu Rwanda kiranze kibaye agateranzamba n'ubundi, ndetse ndabona hari n'abanditse ngo urubyiruko rushoka ibishanga cyangwa se ibyo byose bikaba biterwa no gucunga nabi bya Rwanda. Izo ngingo eshatu Michel wazivunagura kuko amasaha yatujyanye. Nibyo koko Gaspari, inzara mu Rwanda koko iranze ibaye akarande. Ibi turabisoma mu kinyamakuru Kigali News cy'umunyamakuru witwa Placide Muhigana, aho agira ati leta ya FPR i Kigali yirirwa ikora imikino n'ikinamico ijijisha kandi irangaza Abanyarwanda, yirukana abaminisitiri na ambasaderi, ikoresha amanama mpuzamahanga, yita amazina ingagi, yakira ingirwa perezida bo muri Afurika, ikiyibagiza icy'ingenzi ari cyo gufasha abaturage kubona ibyo bafungura. Naho ikinyamakuru Bworoherane cyo kiravuga kiti inzara iri mu Rwanda ni gahunda ya leta ya FPR inkotanye yo kwicisha Abanyarwanda inzara, ngo ntabwo ari impanuka. Impamvu atanga rero ni uko aravuga ati igihe abaturage bataka ko bashonje ngo abategetsi bo barabihakana, ntibagire icyo bakora ngo babagoboke, ahubwo ndetse ngo bakanga no kubatabariza, bakanga no n'abagira neza babaha imfashanyo, ahubwo ngo bakabasonga babaka imisoro y'ubwoko bwose, babarandura imyaka, babasenyera, bahoza amanama y'urudaca, ndetse ngo na za koperative za FPR zikabacuruza umusaruro wabo, aho izo koperative zigura ku giciro gito, nyamara ngo nyuma ukagurishwa ibya mirenge. Naho ku bijyanye n'iriya nkuru y'uko ngo urubyiruko rugomba gushoka ibishanga, ni Tuni Nsanganira, ni umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, wabivuze igihamagarira urubyiruko ngo rwize gushoka ibishanga aho gushaka akazi mu biro. Arashinyagura cyane agira ati gukora ubuhinzi n'ubworozi ngo byaroroshye, ngo kuri ubu ushobora gukora ubuhinzi n'ubworozi wibereye iwawe muri salon ukoresha telekomande, ngo kugira ngo wuhire imyaka, ngo ushobora gukoresha imashini ihinga, ngo nta gufata isuka, ngo kuko ubuhinzi busigaye bukorwa ku buryo bw'ikoranabuhanga.
uyu ahangara umuntu akabibaza aho uyu ngumugabo abivuga aho icyatekereza ababwira naho bari naho gucunga nabi umutungo wa leta byo ngira ngo duhora tubigaruka mu makuru rwose byabaye akarande nkuko nko mwigenzura ryakozwe hagati ya Kamena 2015 na Mata 2016 umugenzuzi mukuru imari ya leta yasanze ibigo byinshi bya leta byarakoresheje nabi umutungo wa leta ibyashyize mu majwi cyane ni nka cya kigo gishinzwe imisoro cyitwa Erera hari cya kigo gishinzwe za pension hari kigo gishinzwe uburezi hari kigo gishinzwe ubuhinzi hari kigo gishinzwe iterambere hari kigo gishinzwe imiyoborere ni kigo gishinzwe kohereza ibintu mu mahanga n'ibindi ibi byose byakoreshejwe mu mutungo nabi hanyuma Imamari umurerwa wo mu kinyamakuru gihe aratuye inkuru ijyanye n'imishinga yadindiye kubera nyine abayobozi bagaragaho ruswa no kunyereza cyangwa se ubwo bakabikora nkankana baratanga urugero rw'ikaragiro rya Mukamira riherereye mu karere ka Nyabihu rimaze imyaka 5 ryubakwa kandi ngo byari biteganyijwe ko zubakwa mu myaka 2 gusa naho ikinyamakuru izuba rirashe kiratumenyesha ko umujyi wa Kigali ugiye gukoresha miliyoni 100 mu mwirushanwa ry'umupira w'amaguru ry'amakipe 8 kuva ku itariki ya 6 uzageza ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 9 nyamara uyu mujyi muzi ko wugarijwe n'ibibazo byinshi birimo abana bo mu muhanda abazunguzayi abashomeri n'ibindi urakoze Michel Boniface ibibazo by'inzara mu Rwanda bakomeje kubivuga bavugaga cyane cyane inzara muri za Kayonza muri za Nyagatare mbese ubu ngubu icyo kibazo kigeze he abo bantu noneho babonye ibyo kurya barabatabaye amakuru avuga nuko barimo ba mitangirimo kugerageza kubaha ibyo kurya bijijwe mu mirimo bakora ngo yo gutwara n'ibikorwa remezo gukora imihanda n'ibiki bakabahera ibyo kurya ariko ikigaragara ni uko bakivuga ko bikiri bikeya ugereranyije n'ibibazo bafite ariko nibwira ko cyane cyane mu karere k'iburasirazuba amazi menshi avuga ko abaturage bavuga ko leta iri kujya igerageza kubaha imfashanyo zo kugira ngo bari kubangana n'iyo nzara ariko ari nako banasaba ko ibyo bidahagije bakwiye kongera gusubizwa ibishanga kuko n'ubundi bavuga ko iyo nzara bayitewe n'uko ubambuye ibishanga bajyaga bakoresha mu gihe cy'izuba bavuga ko uburyo burambye kugira ngo iyo nzara bayikere ari uko babona ubushobozi bwo kuba bari kubona aho bashobora kuba bari guhinga cyane cyane bavuga ibyo bishanga bishobora kuzabaramira mu minsi iri imbere ko iyo mfashanyo bari guhabwa ni nkeya kandi bafite ibibazo byinshi ku buryo babona ko umuti mwiza ni uko havanwe inzitizi zatumye n'iyo nzara ibaho ariko iyo nzara ni no mu gihugu hose ntabwo ari iriya mu burasirazuba gusa mu gihugu hose inzara irahari maze iminsi ibihumbi biri za Nyamagabe ni mu majyepfo abaturage bataka iby'inzara n'ibiki byose bavuga ko ibintu bikomeye ni mu gihugu hose kuko inzara ibiciro birurira umunsi ku wundi numvije ko n'amaraporo yanure ya leta ya Kigali nubwo iba yagerageje kuyatekinika ariko nabo baremera ko ibiciro byazamutse kandi mu by'ukuri ku isoko iyo ugiye ku isoko guhaha nibwo ubibona kuko usanga nk'umuntu wacuruzaga nk'ibiro wenda nk'ijana by'ibirayi usanga aho ngaho ari afite nk'ibiro nka 7 kuko n'ubundi urumva aho bigeze iyo kiro cy'ibirayi ibirayi basigaye babahaye izina ngo ni iroti iroti ubundi ni inyama zitagira z'umuhore zitagira igufa ubu ibirayi basigaye babyita ngo ni iroti kubera ko ubu kiro cyabyo gitangiye kiri kugura 380 hano mu mujyi wa Kigali ku buryo mu by'ukuri ahubwo uri kubona inzara ikomeye cyane mu cyaro bishingiye kuko mu cyaro niho za gahunda ziteza ibibazo abaturage ishyirwa mu bikorwa n'imbaraga nyinshi aho bambuga ibishanga bategekwa guhingwa ibigori byarangiza bagategekwa guhita babigurisha mu makoperative y'amakoperative ya Baringa agamije gusohora abaturage bagasigara nta kintu bafite kandi nyamara barahinze uburyo mu gikuru nabo bavuga bati iyi nzara dufite iraterwa no kuduhatira guhinga igihingwa kimwe kandi twangiza kugihinga abantu bakagitwambura akadomo amafaranga adashobora gutuma tujya ku izongo turi ikintu duhatira nk'imiryango yacu bigaragara ko inzara mba nyine irahari irakomeye kandi yugarije igihugu cyose ntabwo ari agace runaka cyangwa akarere runaka cyangwa intara runaka ni igihugu cyose inzara imeze nabi urakoze Boniface Primitive uriya mukozi wa CNRG ni cya kigo gitegekwa na Dr Bizimana kiriya gishinzwe ngo gukurikirana abantu barangwaho genocide
Ye nibyo umukozi wa CNRJ ukeko ngakeko kunyereza miliyoni 30 ngo akaba agiye kuzafunga by'agateganyo uwo mukozi akaba ari ntagengerwa Vestine akaba ngo yarafunzwe by'agateganyo uwo mugore rero ngo yarasanzwe ashinzwe abakozi muri komisiyo y'igihugu ishinzwe kurwanya genocide nk'uko babivugaga akaba akurikiranyweho ngo guhemba abakozi babaringa ngo guhera mu mwaka w'2012 ngo hari abakozi bane yajya gahemba kandi abakozi bategeze bakora umuvugizi rero w'inkiko Itamwa Emmanuel yavuze ko ngo impamvu zituma uriya ntagengerwa akurikiranywe by'agateganyo ngo nuko igenzura bakoze audit ngo ryasanze ngo yarakoze amakosa muri ayo makosa akaba ari nk'uko arivuga gukoresha impapuro z'impimbano no kunyereza umutungo wa leta izuba ryashere ryo rikaba ryaribajije ukuntu ngo ari we wenyine wafashwe ngo kandi impapuro zihemba abakozi zinyura mu maboko y'abantu benshi kuko hari n'umuntu ugomba gusinyisha buri muntu ko yabonye umushahara we bakibaza impamvu ari we wafashwe wenyine kandi abantu bose bari bazi ko bari abakozi bariho kandi ko badakora urakoze Michel zirangingo hari faranga ry'u Rwanda ngira ngo ubone ifasa amaze kubivuga ibiciro ko byazamutse no kubera ifaranga ryateye agaciro ibyo ni bibazo biri mu buhinzi ngira ngo bizamuka ry'ibiciro by'ibirayi yabivuze hanyuma hari nira FPL nyine ihatira abantu gufata imyenda kugira ngo nyine ikunde ibaye izabahohotera nyuma wazivuna kuri izo ngingo bimishe nibyo koko Gaspar ifaranga ry'u Rwanda rikomeje guta gaciro nkuko guverineri wa banke witwa ya banke y'igihugu witwa Rwangombwa yabivuze avuga ngo nubwo ngo nta gikuba cyacitse ngo ariko ifaranga ry'u Rwanda ryataye agaciro ku rwego rutigeze rubaho mu myaka 10 ishize ngo ku buryo ubu ngubu bigeze kuri 7.9% naho ku bibazo biri mu buhinzi ibibazo ni byinshi cyane ndabivuga mu magambo make hari ikibazo cy'imbuto y'imyumbati y'ubugari cyane cyane mu karere ka Rwamagana dore ko imbuto bahinga ngo itagishobokanye ni n'ubutaka bwaho ariko REB yo ngo REB ni cya kigo nyine kishinzwe ubuhinzi ngo irarebera ntacyo ibamarira hari ikibazo cy'imbuto y'ibirayi mu karere ka Burera ngo ku buryo ikiro kigeza ku mafaranga 700 kandi ngo mbere cyari 300 nyine ndavuga ikiro cy'imbuto z'ibirayi aranga mu kwibuka ko mu Rwanda ikigo PNAP mbere ya 94 icyo kibazo cy'imbuto kitaharangwaga ikindi kibazo ngo ni ikibazo cy'inyongera musaruro aho bamwe mu bacuruzi nyine ngo bishyuze ifumbire batatanze urugero baratanga umucuruzi witwa Mwitendera Radislas ufite kampanyi yitwa Top Service ndo watawe muri yombi kuko yakagangwa yishyuzaga amafaranga y'ifumbire atatanze abandi bagacuruza mu ifumbire nyine itujuje ubuziranenge muzi ko twabivuze ubushize nka nkuriya mu buriya nkubiri ya Rufredi umuyobozi wa kompanyi nyine icuruza ifumbire ariko iyo abungu barafunze iyo yacuruje icyo gihe ikaba intare ubuziranenge yari ifite ariko muzi ko ngo ubungu noneho ba inkera gutabara ngo arizo zigiye kujya zicuruza ifumbire hari ikibazo cy'abahinzi rero bakawa bo mu karere ka Gicumbi bateranwe na nibyo na RAB ndetse na cya kigo gishinzwe kohereza ibintu mu mahanga ndetse na karere ka Rwamagana kubera ko ka Gicumbi mbabarire ngo kubera ko nta miti nta n'amafumbire bakibona ikindi kibazo cy'abahinzi na abahinzi bimubiye mu makoperative ngo bahawe ibishanga byo mu mujyi wa Kigali ariko ngo bajye kubyamburwa ngo kuko ngo batabyaza umusaruro uhagije nk'uko umunyabanga wa leta muri Minagrito n'insangira yabitangaje ejo bundi ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa cyenda mu nama y'ubuhinzi mu mujyi wa Kigali ikibazo ndangizeho cya nyuma ni ikibazo kiro kibirayi nyine cyavuye ku mafaranga 200 kabagize ku mafaranga 350 naho rero hari n'indi nkuru nyine ijanye na no guhatira abaturage ukubitsa mu bigo ndetse no gufata imyenda nyuma retika ikabatererana mu banki nkuru y'u Rwanda imaze gutangaza ko nta mafaranga azongera kuva ku nyungu y'imari ya leta yo kwishyura abahombejwe n'ibyo bigo by'imari ngo baba babitsemo nyuma bigahomba ngo guverineri ngo arasaba ngo ababitsamo amafaranga yabo ngo kubanza gushishoza nyamara muzi leta ntihewema guhamagarira abaturage kugana ibyo bigo leta kandi birimo yishyira igitutu ku baturage ngo bafate inguzanyo cyane cyane ibinyuje muri cya kigaki ngwate bita BDF kimaze gufasha
gutanga ubufashwa bwa miliyari 175 ariko nyamara iyo abaturage bahombye icyo kigo ntacyo kibamariya kirabitakana ugasanga barimo kugurisha ibyabo kandi babikoze ari kuba ku nama za leta Semishe wakomeje ukare kirya kibazo cyo kwitanga izina ry'ingagi n'intare ngo bazise amazina n'ibindi bisimba ndetse hari n'ikira cyo kubaka kibuga cy'indege mu Bugesera ariko narinzi ko cyuzuye harya ntabwo kigeze kibaho Michel sinzi wabwira ngo bose reka mbivuge amagambo makenye byo kuko igihe kirimo kuducikana nuko ibira ibintu byo kwita izina ingagi intare n'ibindi bisimba byari bigamije nyine ngo kuzamura ubukerarugendo no kwita ku bidukikije ariko ubu ngubu rero byabaye uburyo bwo kwiyamamaza mbese uburyo bwa propagande hanyuma ariko kizamo n'ubuntu bw'ubucuruzi bukabije ku buryo rero nyine ubu ngubu iyo bateguriye iminsi mikuru icyo babagamije cyane nyine niyo propaganda ariko cyane kubonamo inyungu z'amafaranga none Kagame nyine we yararenze aravuga ati ni uko mbona kwita ingagi bizana amafaranga abatehogo muzite n'ibyana by'intare ati ndetse n'ibindi bisimba ariko rero ahangaha harakabazo gatoya kajyanye n'abiriya bintu by'ingagi nuko bate bita amazina zirangagi ntabwo kuko bize ngo na ibyana 2022 ntabwo bigeze babigaragaza ahangarebe ababarebera abashishiroza bavuga ko bishobora kuzatera ikibazo cyuko kuko zirangagi zishobora kuba arizo muri Congo cyangwa se ndetse arizo muri Uganda bikaje bashobora kuba byateze ikibazo nyuma naho kuyubaka rya kiriya kibuga cy'indege cyo mu Bugesera ntabwo koko cyari gitaganjwe kubakwa kuva mu 2012 ariko ubu ngo kizatangira no muri Kamena mu 2017 ngo kizatwara akayabo mwumve neza ka miliyoni 818 z'amadolari y'abanyamerika ngo rero icyo kizubakwa n'umunyoni societe muri Portugal yitwa Mota Engine aho hari umuntu akaba yakubaza impamvu bagiye kubaka ikindi kibuga kandi nakiriya cy'Kigali ubwawe ari kinini ukurikije uko u Rwanda rumeze ahangaha rero umuntu ababirebera abashushoza bavuga ko ngo byaba ari kibuga cyubakiwe abanyamahanga bashaka gukora kugikoresha cyane cyane mu bijyanye n'ibya gisirikare Boniface niba ukinyumva mu Bugesera abantu kuva mu 2012 babakuye mu byabo bavuga ngo bakiye kubaka ikibuga kuva mu uwo mwaka uvuga baturage barababariye ndetse kugeza n'umunsi harimo abakirimo batari barangiza kwishyura kubera icyo kibuga n'undi cyagombye kuba cyaruzuye kera ukurikije uko leta yavugaga kigomba kubakwa ariko gishoboke ko byagezemo hagati hari bakabona n'amafaranga afite yo kucyubaka bwambwa ko bitabaza abashoramari ariko ikibuga mu by'ukuri kimaze igihe kirindwa ku buryo cyagombye kuba cyararangije kubakwa hamwe na stade yitwa ngo stade y'Igahanga hano mu mujyi aho nahoze ari muri Kigali ngari hafi banibuka neza nayo ni stade yaririmbwe kuva kera ariko n'ubu ngubu yaheze mu mishinga abaturage barabaruye barategereje barahetse ku buryo aho ikibuga cy'indege ndetse mu minsi yashize leta yari yakozwe n'isoni ibwira abaturage ko bashobora kuba bari guhinga bunono imyaka yera vuba kubera ko byari biteye isoni kubaboza guhinga imyaka n'imyaniko kandi ikibuga kitarimo kubakwa urakoze Boniface Primitive hari abayobozi 110 mu bushinjacyaha kubera ngo miliyoni hafi 500 zagira inka na VUP n'ubudehe byanyerejwe nibyo iyo nkuru twayagijweho n'ikinyamakuru igihe hashize imyaka rero 10 guverinoma y'u Rwanda ngo itangiye gahunda zigamije kunganira abaturage mu kurandura ubukene cyane cyane ngo hibandwa ku byiciro by'abakennye kurusha abandi bagahabwa inka inguzanyo kandi bagakora imishinga n'ibindi ngo byabafasha kwiteza imbere no kwivana mu bukene imibare rero ituruka mu bushinjacyaha yerekanye ko mu myaka ibiri ngo bumaze kwakira amadosiye aregwamo abantu bagera ku 110 ngo yatikiriyemo miliyoni hafi 500 nk'uko bivugaga ngo z'amafaranga y'u Rwanda yari agenewe kuzamura abakene binyuze muri Girinka VIP n'ubudehe VIP rero ngo niyo gahunda igaragaza ko umutungo wa leta wakoreshejwe nabi cyane kubera ko twakunze kubivugaho kenshi ngo niho hagaragaye cyane ruswa hakaba harimo ngo amadosiye arenga 10 muri VIP gusa aregwamo abantu 34 naho Girinka rero ngo hakiriwe amadosiye arenga 17 mu myaka ibiri ho hakavuga ngo harimo abantu barenga 270 ngo bakekwa kuba baranyereje ziriya nkazo muri Girinka
nkuko rero twabivuze hari abantu benshi ngo bakaruswa nduva nkuje twaravuze nka kugira ngo baguhe inka ugomba gutanga amafaranga cyangwa ngo bakaza bakagusinyisha impapuro kuko baguhaye amafaranga kandi ntibayaguhe cyangwa niyo bayaguha ngo ntibaguhe amafaranga yuzuye niko ibiriya bintu byagiye bigaragara ariyo mpamvu birimo uburiganya bwinshi byose biterwa n'iki biterwa nkuko tukunze kubivuga nuko hari abantu bakora badahembwa kandi abantu benshi baba bari mu bukene n'abari abakozi nabo baba bafite ubukene ariko kubera ko nta mushahara bafite bayabona bakayihemba Boniface primitive arimo aravuga VUP VUP niki VUP ni igikorwa navuga leta y'u Rwanda yarafashe ni programme yarafashe yo guha akazi abaturage bafite amikoro makeya bakaba akazi mu gukora imihanda mu kubaka ahantu hagiye hatandukanye nibo bakabahemba amafaranga ubwo kugira ngo bazamure imibereho y'umuturage wo hasi ariko nkuko twakunze kubivuga cyangwa nkuko bikunze kuba mu Rwanda ahubwo byahindutse gahunda y'abayobozi aya mafaranga ya VUP amenshi yagiye aribwa n'abayobozi b'imirenge n'abandi bari bashinzwe ibya VUP aho bagenda bakora amatsinda y'abaringa aya mafaranga bakayigabagabanya ku buryo umuturage wavuga wacu w'umukene wagomba gufashwa n'iyo porogaramu yo guhabwa akazi agahabwa amafaranga yamuzamura asa nkaho byabura ibirengero ahubwo akajya agenda aribitira mu mifuka y'abo bayobozi bagenda bayigabagabanya bahimba amatsinda y'abaringa y'abagore babo n'imiryango yabo bakayagabagabana umuturage agasigara aho ngaho mu gihirahiro nuko iyo porogaramu yari imeze kandi ubu ngubu niko ikimeze ku buryo muna mu by'ukuri isa naho nta kintu kigaragara amariye abaturage ahubwo yabaye uburyo bwiza gufasha abayobozi nibo mu nzego z'ibanze kuyigabagabanya bakomeza bagakungaha urakoze Michel wa cagagura zira ngingo zisigaye mu bukungu nibyo ko Gaspar nayo nsigaje ingingo ebyiri reka mbanzirize kuri y'itekinika no kwisumbukuruza bya leta ya Kigali ndatanga ingero zimwe na zimwe zerekana uko kwisumbukuruza nk'ubu ngubu nk'uko tubisoma mu binyamakuru byinshi igihe imvaho Museke ngo hari inkuru ivuga ngo buri munyarwanda yagize ikoranabuhanga mu itumanaho ubuzima bwe bwa buri munsi ngo utarifite afatwa nk'uwibera mu mwijima cyangwa mu yindi si ngaho ngo abafata buguzi rero ba telefone ngo bageze kuri miliyoni 9 n'ibihumbi 30 naho indi nkuru iravuga ngo ba gitifu b'umurenge abashinzwe irangamirere n'abashinzwe ubutaka bo mu mirenge yose mu turere tw'umujyi wa Kigali ngo barimo guhabwa amahugurwa kugira ngo baje batanga serivisi zitandukanye bakoresha mudasobwa na internet indi nkuru ngo polisi y'u Rwanda ngo yakiriye inama mpuzamahanga nyafurika yatangaga imyitozo kabuhariwe yo kurwanya ibyaha byifashisha ikoranabuhanga ngo nyine ngo kuva ku itariki ya 28 kugeza ku itariki ya 8 kugeza ku itariki byiza kwa 9 cyanyuma ngira ngo ndangirizeho ngo kuko kwisumukuruza nuko ngo Kagame n'abambari be n'abambari ba FPR mu bari ngo nibashaka ko Afrika iba ingarani y'imyenda yambawe iburayi ngo ikongera kugurishwa mu byo bita caguha naho rero ku kibazo cy'amashanyarazi n'imisoro ngo nuko nko mu karere ka Huye ngo mu rwego rwo guca akatadowa ngo kuko ngo Huye bavuga ko bafite gusa ngo abantu 25% ku ijana ngo by'abafite amashanyarazi ngo abayobozi rero barashishikariza abaturage ngo gukora na sosiyete yitwa Waka Waka itanga ngo imirasire y'izuba ngo ku buryo uhawe ayo mashanyarazi ava ku zuba ngo azishyura mu gihe kirekire ariko ahangaha nkuko twabivuze mbere ndetse na primitive babigarutseho bashishikariza abaturage gufata imyenda ariko nyuma kuyishyura bikaba ingorane baba binaniwe bakagurishwa ibyabo iki gihe nuko ndabwira ko aba bihuye bagomba gukora bari menge naho abubatsi rero baratakambira ikigo gishinzwe imisoro ngo ku bihano bihanitse bafatiwe ngo kubera ubukererwe mu gusora bavuga ko ngo ubwo bukererwe buturuka ahanini ngo ku misoro iremereye bagomba gutanga maze igihe cyo gusora kikagira ngo amafaranga ataraboneka
nabo ngo mu rwego nabo ikigaragaza ko ababubatse batanga amafaranga menshi imisoro iteye ubwoba nuko ngo ubu ngubu abubatse bonyine ngo binjije asaga miliyari 12 y'amafaranga y'u Rwanda mu ngengo mu misoro yakiriwe mu 2015. Yewe urakoze Michel, iboni fasi kerekana iba hari indi nkuru ishyushye twibagiwe muri iki cyumweru gishize yaba yaravuzwe mu Rwanda, wenda ukaba wayibwira bumva radio Inkingi. Ndumva byinshi uba mwabibonye mugani gisi yabaye mudugudu, niyo mpamvu icyo navuga nuko ibintu byo kubeshya bisa naho mu by'ukuri bitakigezweho, kubera ko ibintu byose bisigaye biye abantu babasha kubibona, babasha kugira icyo babivugaho, ku buryo mu by'ukuri ibyo byinshi twagiye tuvuga mu nkuru zagisohoka byinshi byabaringa n'ibitameze neza biragoye ko bishobora guhishwa. Byabye twari tuvuga by'inzara, byahoze tuvuga ibyo by'ubukungu buri kugenda bukendera cyangwa bujya hasi, biragoye bisa naho ubungubu ahandi umukuru yigeze kuvuga ngo bari ku muteremuko. Biragoye ko ushobora guhisha ibibazo by'ubukungu, ibibazo by'ubukene bw'abaturage mu gihe biri kuri tere aho ibintu bibera bitandukanye n'ibivugwa muri ya madiskuru ashinzwe umunyu n'urusenda, kuko usanga ahenshi ugiye mu giturage usanga ibihari bitandukanye n'iby'abayobozi baba bari kuvuga, ugasanga ubuzima n'ubukene bwugaje abaturage, nyamara abayobozi bari kuvuga ko ibintu byatunganye, ntanzara ihari, ibiryo bihari, aho ngari uko abaturage batazi kubiteka. Nyamara mu by'ukuri ikibazo kiba cyamenywe na bose, ubu isi yabaye mudugudu, umuntu yagira inama hari ubutegetsi buriho bukwiye kuba kuri gahunda yo kubeshya no gushushanya abaturage, kuko ubu ngubu nta kintu gihari cyo guhishwa, kubera ko urabihisha ariko mu kanya gato biba byagutamaje. Urakoze Bonifasi. Nibutsa wumva radio Inkingi ko Bonifasi muri kongere y'ishyaka yabereye Ororoya ejo bundi mu nama ku itariki ya 3 na 4 z'ukwezi kwa 9, niwe rero ugwa mu ntege President Victoire Ingabire uri mu munyururu. Bonifasi twagira Imana rero felicitation, kandi urakoze kuba wabonetse kudufasha gusesengura aya makuru buriya kwa mbere utaha tuzongera tukwitabaza. Michel rero nawe na Primitive namwe murakoze kuba mwabonye akanya nk'uko nabivuze yo kudufasha gusesengura aya makuru. Ngaho rero muramukemura, mukoze muramukeneza. Mukoze, murakoze, mwana gashaka.